Reka rero tubifurize igitondo cyiza abakunzi wa City Radio 88 n'ibice bitatu, tubifurize weekend nziza. Turi kwa gatandatu ni tariki ya 7 z'ukwezi kwa 11. Birumvikana rero tugiye kubagezaho City Sports, tubageza amakuru ya sport. Birumvikana niba bigiye kuranga iyi weekend muri sport zose. Rome tarimo bita Kaka Jean Felix agira rutya kuri gahunda. Kuri za gahunda cyangwa se kuri Toma Ose sa. Kubera ko mukanya naza kuba ari hatari kwe. Ubita mucho filos. Sesekaye. Kaka Felix. Felix. Nimeze bite? Umuntu w'umugabo cyane. Turamwemera pe. Bana ko kanyizo ko yageze kuri K&M Sports. Yaheruka rwose bitabira. Fabrice so ntibigaragara nawe. Aho yageze yo gutya. Ariko ahantu ndiye. Umutaramo yageze yo gutya. Inshuro ebyiri. Ura nawe nabo. Nta gutya? Nepo urabona ko abavuyeyo. Ariko nawe. Jewe naho bita Tianjini. Tianjini. Uzi ko ari hatari? Cyane. Nagiye Tianjini nzi ko ari bwigaragaze kwa kundi barampakanira bati NON. Reka je. Ntibishoboka. Ko kwitse? Ni utinyera rero. Njya muri DHL ujye uvuga. Reka. Uzi ko bakwemeje? Ya. Urumva rero ko ari hatari. Ubwo rero twaje. Atari ya ndirimbo ariko njya numva baba. Ndirimbo ngo bavuga? Iyo ndirimbo ntabwo yize. Ati none twaza twambaye byagenda bite? Bajya he? Duhusuza n'abantu bose baba bagize ubukwe, uko busigaye bwaraje, wenda abantu bake. Ubu baba DJ batangiye gucuranga izo bita imboroza abageni. Ntazo muzi za ndirimbo se bemera bakujyane. So yemeye inkwano. Rero zita imboroza abageni. Bande se bazita gutyo? Kanyezo arashaka gufata imigemo iri muri iryo jambo imwaka yifata ukwaje harimo ijambo rirerire cyane iyo batangiye kuzicuranga nibwo ubona umugeni arize niho bituruka nyine bavuga bati imboroza abageni ariko niba ndiba byita gutya ariko reje ntabwo bakwe none se ngizi mutaha we mutaha kandi Kanyezo yibagiye ko twafashe n'abana aha baca urubanza bakemeza ko ariko bimeze bibera muri ni brother show harya ibyo byo kuri izo muntu bicara baka hoya nabonye video irimo gukwirakwira mu minsi yashize kuri za WhatsApp narayibonye umuntu ari musengera undi ariko hari bindi yasengesha ariko yasekesha yasengesha umuntu ari filime nawe yamushyize hanze none se wari subiramo kugira ngo n'abantu batabonye subiremo niwe wari bonye mbere ufashe abantu batafite nda nka WhatsApp ufite nka twa zakarashuramye batabashe kuribona weekend yaje reka twikomereze ariko ubwo twifuriza nyine abantu weekend nziza ubwo ngo bita Ritadi Afande Maurice wabagara ku mucyo ntabwo muzi wabagayo munini cyane uramuzi yari DJ wo mbe yari DJ ku mucyo hari kera hoza ropeje hariya Kamonyi bagezagayo umuntu amubwiraga ati bumubitseme ejo tuzaba tubitekerezaho ibyo ndaba mbyigaho ubwo bijyanye nka ndirimbo twari tushyizeho mu kanya gato se ariko twa ndirimbo twumvise ya burigadiye ngabwira umuntu bari bamuzanye ariko ibyo bikunze kubaho kenshi abantu kera banki iyo bafungwaga wasabaga nko kuza kubaza ati se arara aravuye mu kabati bari bamubitsemo mbe mbitekereza cyane iriya ndirimbo ni nka true story nayo so ndi bari bawutetse bagiye i Kigali ku cyabagenzaga barakibonye ese ubwo rero twaje mu kanya twinjira amakuru turaza kuganira n'ikipe ya Rutsiro ikipe igiye kubaka stade ya miliyari imwe na miliyoni ijana na mirongo itanu hariya mu Kebera mwari mubizi kuko namubajijeho perezida wayo ejo twarahuye wabita Nsanzimfura Jean Damascene ambwira ko bari tayari kuzamuka ko urugamba barwiteguye neza cyane kandi ko babiteguye atari ibintu bibagwiriye ko ikibazo cya mikoro atari cyo cyavugwa hari iwabo iyo stade nayo mu gihe baba bakinira ahandi ko nibyo binyemereyeho baramutse bazamutse ko bakinira ahandi batira cyangwa se bakodesha ariko barimo bubaka stade yabo bitazarenza umwaka umwe stade yo mu Kebera itagiye hanze ikazaba rero miliyari imwe na miliyoni ijana na mirongo itanu ziyigendaho turaza kumwumva mu kiganiro
ariko aravuga ati twebwe gahunda dufite nuko bakarutsiro itisukirwa na buri wese nkuko maze kubimenyera. Ashaka kwisukira kuri rutsiro ajya amenya ibyo aje guhangana nabyo. Ibyo rero biri mu bigiye kuryoshya n'imikino ya playoffs. Nimba ikipe nka rutsiro uvuga yuko iri tayari. Bavuga ko bari tayari. Yavuze ati harani umupira uri ati banshize irindwi imbere ntimubazi. Bande. Turaza kumwumva mu kanya mu kiganiro cyanye. Muri iki kiganiro turaza ko dufite n'umutumirwa ariwe bita Mucyo Philos. Yego. Akuriye sport muri kaminuza ya UTB. UTB. Yes. Gorero. Gorero ikipe yabo ya vole irimo kwiyubaka n'ejo bwo yaguze kapiteni w'ikipe y'igihugu. Mukunzi. Christophe. Oya. Ka. Ubwo rero turaza kuba tuyiganiraho. N'amakipe y'Iburayi yasotse akaniye rwose aseruka. Ikipe ya Man City ejo saa kumi n'ebyiri n'igice yakira Liverpool. Amakipe abiri aheruka gutwara n'ibikombe bibiri bya shampiyona biheruka anahabwa amahirwe kuri iki ngiki. N'izindi matche z'ibore tugenda tuzigarukaho n'amakuru ya hano iwacu yo ni menshi. Ni menshi, birumvikana ko hari ibyo tuza kuba tugarukaho. Urugendo rwa ekipe nasiyonali y'u Rwanda Amavubi ni kuri wa mbere, hasigaye umunsi umwe, birumvikana ko ari uwejo gusa. Ntabwo bizatangira kwirukanwamo bandi ngo bose. Nta makuru turamenya, ariko amakuru mfite nuko ejo tuzabona liste yanyu. Tuzabibagezaho kuwa mbere n'ubundi umunsi nyizina ikipe izagenderaho. Ubwo turaza no kubihuza n'abakinnyi bari kugenda baza bakina hanze y'u Rwanda, ariko tunabihuze n'uburyo CAF yashyizeho buzagenga ino mikino n'ubundi ya kazi kazi ikomeye itemerewe kurebwa. Abafana bazemererwa kuyireba muri Afurika yose. Wewe nawe kantu karimo ubona abanye bakiretsemo wenda inyungu ivuga ko nkantu abafana bemerewe kuba bareba match ibihugu runaka. Nabwo ntabwo bemerewe kuba abafana bakinjira mu mastade batabanje kubona approval ya CAF cyangwa se kwemerwa na CAF. Ubwo nyine bakerekana impamvu ndetse bakerekana n'uburyo bugiye butandukanye bafite, hanyuma CAF ikamera kwemerera. Ariko muri rusange kwinjira kuri zino match ntabwo byemewe. Ubwo rero turaza gusoza kuri amakuru hanze n'ay'Iburayi, twumva ibyaranze sport ku munsi nk'uyu, cyane cyane amateka ya Rio Ferdinand wagize anniversaire. Rio Gavini Ferdinand. Gavini na Dionirye. Nirye. Afite amamoko ariko mu gihugu cy'abaturanyi. Oya, barabyiyitiriye ariko ise ise Julian Ferdinand yakomokaga bita Saint Louis. Ni hera ni Saint Louis ni ndaza kuhareba, ariko ni mubirwa hirigiye muri Caraïbe. Ntabwo rero yakoze kuvugwa ko uyu mpamvu babivuze nuko Ferdinand yari inshuti ya Mujibu Kasire wo muri Uganda. Yaje no gusura Proline Academy hari muri Uganda, abaha n'amafaranga 300,000 by'amapondi, ubwo ni miliyoni 300,000 kugira ngo bifashishe muri ibyo. Ibyo bintu byatumye abantu batangira kuvuga ngo ubwongo nahangaha, ariko ubundi Rio Ferdinand yazana na Anthony Ferdinand. Ntabwo ari uwo muri Uganda nk'uko bivugwa. Ubwo turaza kumwumva rero. Numwe mu bavutse uyu munsi, umwe mu bagabo barebaga nabi, ariko nubu nuko bikimeze. Rio Ferdinand yari umunuke. Impamvu yari umunuke bigeze rwa no kumukora test yo yigeze gusiba kumara amezi umunani baramuhanye bakeka kanwe ibiyobyabwenge. Ariko mu by'ukuri ntawamenye niba yarabinyweye, kuko test yagombaga kuba agomba kubapima arabura avuga ko yagiye guhaha. FIFA rero yahisemo kubita bundi bashaka amezi 12, ariko akanama gashinzwe imyitwarire yo mu Bwongereza kamuhana amezi 8. Yaze kugaruka nyuma y'ayo amezi atari uko basanze yarabikoresheje, ari uko yasibye cyangwa yabisuzuguye. Baranaburanye Man United icyo gihe cyane, mvuga ngo hari umwe Man City ngo baci 2000 gusa ngo nawe atayikoze, ariko yari afite ibimenyetso ko ari ambuteyaje yamutindije. Ferdinand we nta kimenyetso yari afite ko yari yarabibwiye mbere y'igihe. Byabaye ibintu birebire cyane, abantu babishyizemo ko ari umunywatabi cyangwa se umunywarumogi cyangwa umunywabiyobyabwenge bitewe n'uko bamuhaniye amezi 8. Ariko nyine biragoye ibintu byo kunywa ibitera mbaraga n'ibintu byo nyine biyobyabwenge bimaze kujya muri siyansi biteye imbere, hari abantu babizobereyemo ku buryo ubinywa ukanywa na antidote yabyo. Nuko ngo ni ikindi kintu, iyindi substance unywa byo bikagutera izo mbaraga, ariko hakaba hari ikintu uri bumwe kizatuma ugupimye bitagaragara. Ferdinand washi niho cyo bamuketse ko buri ariko yabigejeje, yari yagiye wenda kugishaka ntawamenye, ariko yaraje aravuga ati noneho munapima imizi y'umusatsi, kuko buriya umusatsi uramutse ushoboye wenda ibintu umuntu abivuze benshi barikanga, ariko ufashe nk'umusatsi imizi yawo ukawukuramo wose ugapima kuyobyabwenge biguhareza ibitaza amezi atandatu aheruka. Yaraje aravuga ati mwandetse mukapima basi n'imizi y'umusatsi, ariko baramubwira ati non uricara hariya.
amezi umunani utajya mu kibuga. Ferdinand akinye filimi by the way. Aherutse gukina filimi iwe na 50 Cent yitwa The Dead Man Running. Ni nk'umupfu niko navuga wiruka nk'umurambo uri kwiruka. Ariko afite n'amahirwe ngo nibaramuka muri Manchester yaje no gutera makofe cyaje umugore uzi ko yapfuye azize kanseri y'ibere 2017 ashaka no kujya mu itera makofe. Ngo Manchester United nibiramuka bafashe umwanzuro wo gushyira directeur sportif n'umwe mu bahabwa amahirwe rwose ari imbere. Ni Vinny Jones ukina muri Sunderland mbere na kapiteni wayo uzamana amafilimi atandukanye. Hanyuma wenda tuvuga ko iby'ibitera ngufu mbonye ko agence antidopage irwanya nyine abantu bitera imitingu yongera ingufu. Ubundi mu kirundi babyita ibiyayura mutwe cyangwa n'ibiyayura bwonko. Byongera ingufu ntabwo ari ibiri urumogi. Hari imiti na korogati ushobora umuti w'amenyo ushobora kuwukoresha bagupima agasanga hari ibintu biri mu mubiri wawe byongera ingufu. Ariko uzi ko ibyo ntari byo kubera ko ntabwo uciye mu ijambo nk'umukinnyi wabaye wa gatatu muri Tour du Rwanda iheruka. Uzi ko bamuhana iyo nyine basanze yarakoresheje ubwenge bahita bamukuramo n'umusuwisi. Buriya ngo yarakoresheje imiti nyine ngo niba ari yasima. Nyine ubwo yari inyoye kandi ntabwo nyine bayemewe kandi ari imiti ivura indwara. Ubwo rero uzi ko basohora ibizamini inyuma kugira ngo bahembe. Uwo nk'ubu ngubu ejo bundi nabonye uwitwa Mamadusa kuzi ko bigeze kumuhagarika azira ko hari imiti nawe yakoresheje. Ariko nyuma baje gusanga iriya agence iti urarengana we yagiye mu manza we yatsindiye miliyoni 13 z'amapawundi avuga ati rwose Liverpool kariyeri yanjye yarangira ihariye mba nkiri muri Liverpool. Kuko ni ukuvuga ngo icyo gihe muri Liverpool baza kumupima avuga ko yakoresheje imiti yongera ingufu tumuhagarika igihe runaka hanyuma rero ahita ajya mu manza araburanaza no gutsinda uragomba kuza kwishyurwa n'iriya agence. Arasabye imbabazi rwose kuko yavuga ati kariyeri yanjye iyo nza kuba iri muri Liverpool rwose mba meze neza nararenganye. Ariko hari icyo mbakundira nyine ni ukuvuga ngo nimba warenganye ufite na fact barakuha nyine ako gafaranga amande nako kanya handi Ferdinand kumubwo ise wa Ferdinand nyine Julian Ferdinand ngo hitwa Saint Lucia. Lucia niba ari Lucia nyine Saint Lucia Saint Lucia Saint Lucia ni birwa rero biba mu byo bita muri Caribbean mu byo bita makaraibe barase nko muri Pacific muri Atlantic and Pacific haba ni bibura byo rusange babyita ngo ni West Indies handi tujya twumva niho rero ni muri Atlantic mu nyanja Atlantic naho ngaho ise wa Ferdinand akomoka. Abantu benshi bahatuye rero hashobora kuba harananyuzwe n'abantu bagiye nka bugwa hariya no kujya kugurishwa nta wamenya wasanga na sare wenda ariko niho useho niho iwabo nibyo ndishuka se rero nawe niho yavukiye ntazi aho yakomokaga ha nyirizina Saint Lucia ubwo rero turaza kumva n'umutaramu ubona kariya gahugu turaza kumwumva gusa uyu munsi birumvikana nk'ibisanzwe ubwo tuba tubyutse dusuhuza abantu benshi badukurikiye none uyu munsi hari aba batakoze bari mu rugo twumva biryamye kuko iyo uriye mu rugo kugira ngo ubyuke ayo masaha biba bigoye uraprolonje. Ubwo rero abadukurikiye baryamye ababyutse bari gukora uturimo two mu rugo abari mu kazi abandi bose bari mu bigiye bitandukanye ariko bashyize urushinge kuri 88 n'ibice bitatu reka tubasuhuze ariko tunibuka abadukurikira bari bwota amasimbi uburyo baba bakoresheje ngira ngo bumaze kumenya ko ari ukwandika wa eshatu akadomo City Radio bifatanye akadomo rwa hanyuma ugahita twumva uciye kuri iyo website yacu hanyuma gahunda zikagenda neza idahise ifungura direct ukandanditse menu ugakanda play harahari ushobora no kudukurikira kuri application yitwa City ya kuri Radio FM nibyo yitwa Radio gusa na Radio FM iyo Radio FM niyo tubamo iyo ugezemo ubona Rwanda ugaklikaho ukabona amaradiyo harimo City Radio. Yes ubwo rabagize anniversaire nka Ishimwe Louise na Ndizihiwe Dylan na Kanyesu Kutoje na Somana Janvier n'uwitwa Alphonse Ndayisaba na Eric Defense Bukensenge na Somana Janvier na Muvuzi wa Nafura Happy Muhoza na Munyaneza Jacques n'uwitwa Kamanzi Jean Pater natunga Munyampeta na Fidela Dukuze barahira muzi umukobwa wa ambe mufasha mufasha ahubwo nari nabyo bagiye na Josiane Ingabire na Alphonse Ndayisaba na Claudine Umutesi n'uw'intwari Jean Claude bakunze kwita Bastien njya mubona arakumumena n'umurisa Liliane Claude Bastien ubwo yaba ariwe duwaye noneho barahira Fidela Mukadukuze akaba ariwe duwaye ko dukuze yite kuri Fidela kabisa mu buryohezi no anniversaire ye rwose ntago umubwiriza n'umuntu w'umugabo cyane
ubwo nabo rero mu bakunzi bacu ko ntawe mfite yo maza bira na Fabrice se mbona nawe nta kimwe Fabrice ariko urabona ko yarakumbuye gutya cyane Fabrice nta muntu okay kanyizo ntawe ya cyaka tujye mu bakinyi wenda mu rusange kugira ngo bave mu nzira tuze kuba tuza mu kegeranyo cya Ferdinand tugana ku musozi ya abakinyi kadera kuri Arturo Masuaku abantu bazi kipe nuko kuta mupinga ngenda mwemeza yuko ari kwa West Ham uguruka cyane kuri gatatu zuko nabagenda Masumo pira rwose kuri ari yose basigaye ikina eh buri yavutse mu 93 yuje imyaka 27 no munya Kongo rwose mu gihugu cy'abaturanye Arturo Masuaku kawera uziko yanyuze mu makipe nka za Valenciennes za Olympiacos ndetse n'andi makipe agiye atandukanye hanyuma rero ubwo ntabwo tumutinda ariko yavutse uyu munsi mu gihe undi twanyira twihuta n'uwo bita Mohamed Aboutrika uno mugabo abantu bamufata nka Zidane wa Afrika ku myaka ya 42 yaje guhunguka ariko se bamuganje yaragiye ariko ako yagiye mu bya politiki nyine yabyivanzemo kuko naherutse Mohamed Salah yagiye kumusabira imbabazi kwa perezida wa Misiri Marechal Sisi avuga ati mu mwumve mu babarire kubera ko ngashyigikiye abaheza ngo n'abayisilamu bita mu Misiri mu Brotherhood utrikana kuri mu taramo muri Turukiya nyinde iwa mu taramo nawe waza kina se eh yaragiye yitwa Kanisuku oya na Kanisuku ruse uyu mugabo rero afite amateka muri makipe yanyuzemo cyane cyane nk'Arahiri ndetse na ikipe y'igihugu ya Misiri kuko bari yafashe ikipe ya Arahiri kuba yatwara ibikombe bigera kuri ku munani bya shampiyona urumva ibikombe bitanu bya Champions League hanyuma nageza mu mwanya wa gatatu mu gikombe cy'Afrika Afrika kangahe ibikombe bibiri bya Afrika ariko muri ikipe y'igihugu ya Misiri si ya Misiri yafataga bya bitatu bikurikirana Ode no mugabo rero navuga ko yitwaye neza mu gihe ari umukinyi unagenderwa ko yashyimye ikintu buri ijana mu kipe y'igihugu ya Ubuse ntawamenya aho yahungiye Ubwo byarabo buri abayibere mu barabo Eh eh ariko atsinze itego 38 muri Le Pharao mu kipe y'igihugu ya Misiri ubita Mohamed Aboutrika yarazi umupira pe nuko ari imyaka nyine igira nawe umuntu akarangira cyangwa se umupira ukagenda ushira ariko ari mu bakinyi Afurika yagize kandi batakinye no hanze ya Afurika cyane kuko burayagize kujya mu makipe yagiye nkinezanya mu kipe twa Benias muri mu barabu ariko undi 78 ikiniraga rwose yujuje 42 42 ntabandi ntabandi nabo John Charles Barnes ntago muzi John Barnes wa ukina muri Liverpool kera ukunze no kugaragara nk'umusesenguzi yavutse 33 kazi ko gutoza amavuru yigeze gushaka gutoza Rwanda abinyije kuri Joe sinzi ukuntu byarangiye wafasha akazi yari ntuzi yari mu dushake Branko Tsaki waje guhabwa akazi Barnes yakiri n'abongereza imikino 79 yari umutaramu no muri za Liverpool cyane ubwo rero nawe yagize anniversaire undi ni Luigi Riva yego uyu nguyu yari umutaliyani yavutse 44 ariko yari umukinnyi pe yari umugari ukomeye sana 76 ubundi bamufata nk'umwe mu bakinnyi b'abahanga babaranze amateka y'umupira w'amaguru rwose uzi kumva nka Kagiri yari vuga ngo atwaye igikombe cya shampiyona ari we uno mugari wayifashe kucyitwa Luigi Riva Mutagarombo di Tuono Kagiri yari atwaye yayiheje shampiyona yego sezo y'igihumbi kimwe 1939 70 nyine ubwo birumbikana muri za 70 baragitwaye kimwe bafite kugeza nabaye perezida wa Kagiri yari yo kipe yewe yari kimwe yayesha igikombe ariko anayibera Kagiri abambe anayibera perezida we anafite statistique nziza muri equipe nationale y'abataliyane ese so ufite ibitego byinshi muri nationale hari 35 imikino kandi ine nibiri wumva ukuntu hari n'imikino mikeye ni ukuvuga ngo abataliyane bose babayeho na ba Baggio n'abandi ntawe umurusha ibitego nabo nandi mubi cyane rwose Luigi Riva mu mutaramu rero hanyuma uyu munsi hari undi muntu nanibagiwe ushobora kuzigira anniversaire ikamuryohera cyangwa ikamubihira n'uwo bita David Heya Evatoni se yamufasha kwizihiza anniversaire ku myaka 33 yujuje uno mugabo w'umunya Espagne ejobundi yaranibarutse ngira ngo nta minsi itatu ishize yibarutse akoko ubwo na celebra araza kuba yashyize baro gute ndabona abakinnyi babyaye ugiye kubyara ni wiyishyira imbere nibyo ariko ikindi cyaranze uyu munsi 91 hari kuri 7 z'ukwezi k'ushyingo nibwo Magic Johnson yatangaje ko yanduye agakoko gatera sida byaratunguranye umukinnyi wari ukomeye icyo gihe bakinnyi bagenzi baje no kujya bamukora mu ntoki bavuga ngo yayibanduza aritaringa imburagihe yari fini Magic Johnson yari yaratwaye shampiyona eshanu uzi ko Jordan burya yatwaye ibikombe bitandatu bya shampiyona none ntibaze Magic Johnson yadacikiza muri 91 ahagarike
yashobaga gutwara nibirenze uko ari umwe makinyi barabahanga icyo gihe gusa umwaka akurikiye baragerageje kumwumva mujyana no muri Dream Team yandi yagiye muri NBA bambe muri mu mikino Olympique Barcelona. Joe Frazier yapfuye ku munsi nk'uyu mu 2010 arimo azize kanseri. Joe Frazier arazwi cyane n'umwe batera makofi si yagize turamutse dufashe nk'abatera bakofi batatu si yagize bakomeye ndumva yazamo Joe Frazier kuko numva yaba Muhammad Ali Joe Frazier na Mike Tyson wenda na Joe Frazier baba arabo kuko Joe Frazier burya yazi imbere ya ba George Foreman naba Evander Holyfield nta wakandagiraho. Joe Frazier yapfuye ni umunyamerika yapfuye muri afite imyaka 37 azize kanseri ya liver umwijima kanseri ya umwijima. Ku munsi nk'uyu nibwo Maradona yarushinze na Claudia Villafane 84 Maradona nibwo yarushinze cyane rwose muri Cathedral ya Buenos Aires. Maradona aravuga ati nkoze ubukwe kizabanza mu muti hari 84 ubukwe bwatwaye miliyoni y'idolari icyo gihe niba hari umuntu wagiye ubukwe bwari buryoshye ni Diego Armando Maradona kandi wari wabigarutse cyagiye mu cyegeranyo cye yavutse abyo ni ibyaranze siporo ku munsi nk'uyu mukanya ahubwo ndumva twaza duhita tujya mu makuru agiye atandukanye ariko Inganzo Poteri ngo meza bitekanye. Inganzo Poteri barimo baratubwira bati nyamuneka nimba wifuza made in Rwanda ibikoresho bigiye bitandukanye bikoze mu ibumba bikorera batarangura bagane barabigukorera barabigufitiye nyamuneka niba uri wenda mu bice bitandukanye by'ubugesera nyarukira munsi ya gara aho bakorera nimba uri muri Kigali nukuvuga ngo nabo bahamagare cyangwa se basanga hari munsi ya Iyerika hari abakunze kwita ku munara cyangwa se ubahamagare kuri 0787 89 600 bagukorere ibikoresho byo ku meza cyangwa se imitako igiye itandukanye wakwifuza hose yaba ijyanye n'ubukwe ijyanye n'umuco ijyanye n'impano aho wari wese ushaka ngo madamu wawe impano ikoze mu ibumba wenda nk'ishusho ye bamubumbye baragukorera nyamuneka batara cyangwa se nk'ifoto y'ubukwe bwanyu urayishobora kwijyana bakabumba imeze nka exact. Yes ubwo rero tunashimira Airtel muri gahunda ya kandagira icyuma buri cyumweru batanga moto 8 ku bafatabuguzi bayo wowe icyo usabwa ni ukuba uri ku murongo wa Airtel ariko nibura rimwe mu cyumweru ugashyiramo amafaranga 250 yo gukoresha ubundi ugategereza akamahirwa gusekera. Dushimira K&M Sports iduka rya mbere rya siporo hano mu Rwanda ku bikoresho original bo baravuze bati ni ukwibanda ku mwimerere umuntu ushaka igikoresho original ajya tugana ushaka ibitari original yajya n'ahandi amaduka yo ni menshi ariko baravuga ati niba ushaka kwambara ikintu kivuye ku ruganda i Burayi za Nike Adidas Puma Ereya ngwino hano imbere ya Hotel Okapi mu mujyi wa Kigali ku Rwanda Kamabuye. K&M Sports bafite amajezi amakimono bafite amasupresi bafite training bafite ingofero bafite amasogisi bafite amagare na za ngofero z'amagare by the way izi umuntu yaba yambaye ari ku igare kugira ngo nagwa ntagire ikibazo ariko tunabitse n'abakeneye za BR na za Super League ko zihari cyane bitwa K&M Sports niryo duka icyo bazwi no original we nujyayo ugende ugiye kugura original bivanga witwaza kugiye kugura pirati none nk'inkweto y'10,000 ntubijyane hariya oya urebe ayisumbuyeho kuko inkweto ya original izamara imyaka 10 ntiwayigura kimwe n'izamara amezi 6 n'amajezi y'amakipe mukunda byose babihari bahamagariho kuri 0782 8 6 8 7 80 Super nayo ivuga ati mwibuke gukaraba nyaboneka twazanye isabune nziza yo gukaraba mu kajerikani ka litiro 5 ubwo n'amacupa 7 karangura 3,000 gusa ikozaho rwose ku makaro agasigara cyeye ku byombo ku modoka gufura kira kitu super na uzabibwirwa n'iki ako kajerikani ahuguruza asanga kanditseho super mukanya turaje twinjire noneho ya turaje mukanya gato yariyo n'ukureba ushinge ariko turaza kuba twakira ibitekerezo byanyu muze kuduhamagara mutwandikiye kuri Facebook yacu ni City Radio 88.3 birafatanye turaje mukanya gato yariyo karagaciyemo ya twagiye rero reka duhere kuri ekipe nasiyonali reje ekipe nasiyonali iravugwa hiki amavubi reka tuyahere kubera yuko ubundi baza tubwire kafunguye yashyize ahagaragara ibizagenga ino mikino igiye kuba y'amajonjoro y'ibihugu ibanza niyo kwishyura nta n'icyumweru kizaca hagati y'umukino n'undi ni ibintu byinshi bireba amakipe yose n'undi ari muri no mpuzi z'amashyirahamwe ya kafu birumvikana ko amikino izatangira kuri 11 buriya z'uku kwezi hanyuma igere kuri 14 bitizaterwa n'amakipe ko azaba yagiye apanga gahunda yayo hanyuma gahunda rero ko iteye nkuko tubikesha website ya CAF n'ubundi wenda icya mbere nuko kireba imikino ndetse n'abakinnyi nuko ngo buri mukino ugomba nyine gukinwa mu gihe ikipe ifite abakinnyi 11 harimo n'umuzamu ndetse n'abasimbura 4 birumvikana ngira ngo icyo kirasobanutse ikipe nyine kuba yuzuye kugira ngo kire match nuko ifite abakinnyi 11
ubwo harimo n'umuzamu nyine ubwo ni 11 babanzamo ndetse n'abasimbura bane. Eh. Hanyuma icyakabije. Mu gihe ikipe itabashe gukora urugendo rwaho match nyine yagomba kubera kubera ikibazo cyo ahongaho gomba kongera n'abasimbura bane. Eh nari nyivuze. Kuko niko ntuzaya mbere ivuga nubundi. Hanyuma nageze ku cyakabiri cyuko nyine ikipe mu gihe itakoze urugendo bijyanye naho match yagomba kubera ubwo ngo bitingo nako na bijyanye na coronavirus ngo ikipe izagiterwa amagambo ya bibiri kusa. Wakibonye kiriya? Ntabwo sinumva ngo bizagenda gute. Ni ukuvuga ngo mu gihe ikipe itakoze urugendo rujya aho igomba gukinira match ariko ngo bijyanye na coronavirus izagiterwa amagambo y'ibitego biri kusa. Ni ukuvuga ngo kurwara coronavirus bizajya biba icyaha ku wayirwaye. Kuko nahoze mbona nk'icya gatatu bisa nk'ibyuzuzanya n'ubundi mu gihe ngo ikipe ngo idafite umubare nanone usabwa uriya twavuze haruguru cya mbere ngo ni 11 babanzamo n'abakinnyi batanu nako bane babasimbura ubwo ngo ikipe izajya iri mu bibazo nyine ngo izajya ngo izajya ifatwa nk'iri yateye magana nayo yabiri kusa. Urumva ko nacyo ari ikibazo kuko ni ukugira ngo abantu bamenyere ko agomba gukora ibishoboka byose bagakumira coronavirus muri bo. Hanyuma ikindi ni uko umubare w'abasimbura limite yawe cyangwa se abasimbura yemewe ni batanu kuri buri kipe. Urumva ko nta kipe izajya ivuga ngo noneho ngo twagize ikibazo cy'abakinnyi nimba bafite bose rampasi eshanu ni nyinshi abasimbura batanu ni sawa noneho bazajya ariko ikipe izajya ifite amahitamo atatu yo gusimbuza ntabwo ari gushyiramo umwe ngo rimwe kabiri gatatu kane gatanu uvuga ngo hari igihe kizajya kigira kirimo nka batatu icyarimwe. Ntabwo tujya tubibona n'ubundi ukorera rampasi bwa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu bihita birangira niba utabashyiriyemo rimwe batanu ubwo nyine uzajya uguhombya. Nuko rampasi ziba ari eshatu ariko bakinira batanu ziza haza inshuro eshatu inshuro n'eshatu ariko bakinira kwinjizamo nk'ahantu babiri umwe cyangwa batatu umwe cyangwa abantu babyumve ubwo kiriya cyapa bazamura ngo bagiye gusimbuza cyaza gatatu gatatu ariko bakinnyi bemere batanu cyane ushobora no kubashyiramo icyarimwe ngo batanu icyarimwe ariko ntabwo rampasi inshuro zizaba zigera kuri enye n'eshatu gusa ariko abakinnyi ni batanu cyane. Hanyuma ikindi ni uko ku bijyanye n'abafana cyangwa se attendance kuri match ni uko nk'uko amabwiriza yo kurwanya coronavirus abiteganya ni uko match zose ngo zizakinirwa nyine ngo behind closed doors nyine ubwo n'imiryango izaba ifunze ya stade nta mufana n'umwe urimo ariko ngo if the government nimba nyine ngo igihugu cyangwa se guverinoma y'igihugu cyakiriye match wenda wemera nk'uko match wazibabonye kuko mutanzania bazireba mu Burundi ngo association irebwa n'icyo kintu ngo we need to obtain CAF's approval nyine bazakenera approval ya CAF cyangwa se kwemerwa na CAF mu gihe babiganiriyeho nyine ubwo ari uburyo bazatanga bagomba kwirinda coronavirus cyangwa se ibindi bazereka CAF kugira ngo n'ubundi ibe yabemerera kuba bakemerera abafana kwinjira muri stade. Hanyuma ikintu nahoze mbona ni uko ubwo rumvikana CAF ikurikiye no kuzakora follow up y'ibi ngibi kuko buriya CAF ibifite muri buri confederation nyine abantu bayirebereje kuko nahoze mbona nta bindi nibyo ngibyo nibyo biri ama ekipe natwe turimo ndetse n'ibihugu bigiye bitandukanye bizakina ino mikino ndetse bizaba binayikina birumvikana. Urumva iri tangazo rije ryuzuzanya n'ibyo mu bihugu bimwe na bimwe bari bamaze gufataho nk'umwanzuro kuko nko muri Uganda federasiyo yari yamaze kubwira abafana ko match y'ikipe y'igihugu ya Uganda izakinamo n'ikipe y'igihugu ya Sudan nabonye baragiye no kubahengeka kuri St Mary's Kitende niho bazakinira match na Sudani ariko Sudani n'umukino wo kwishyura izakinira muri Kenya Nairobi kuri nyayo National Stadium rero nta bafana bazaba bemewe urumva n'ubundi ibyo batangaje byaje byuzuzanya n'ibyo bya CAF kuri icyo cy'abafana ntabwo CAF nyine ihagaritse burundu nuko nk'ibihugu byemerera abafana n'undi gihe usanga bemerera abafana n'ubundi bazabisaba muri CAF CAF ni approvinga ibaho umugisha ni ubiyima nyine ubwo bazakina nta muntu n'umwe uhabaye ubwo birumvikana rero twari tubanje kugira ngo n'undi tubahe rino tangazo n'undi rutureba kuko ubwo nk'abafana batangiye kwibaza se match y'u Rwanda CAF vere tuzayireba ubwo igisubizo ni no kuko n'ubundi n'imikino izakinwa mbere ya yino match y'amavubi yabi hano mu Rwanda cyane cyane ya shampiyona ya deuxième division n'ubundi azaba ari awikuru nta mufana n'ubundi dusanzwe tutazireba ubwo nyine ni kuri televiziyo mu byumvireho ya hanyuma ubwo tuze dukomeza kuri equipe nationale numva bijyanye kugira ngo tuyivireho rimwe amavubi nyirango twe twanabihereho tuvuga ko urugendo rwo kujya muri Cap Vert ari kuwa mbere ku itariki ya cyenda umunsi ni zirindwi ejo ni umunani kuwa mbere ni icyenda abasore bazagenda ntabwo turamenya ngo ni bande abazasigara ni bande ntabwo turabimenya ariko nuko amakuru mfite ejo twamenya liste finale ubwo birahita bijyana n'ubundi n'abazasigara yes amakuru yandire nuko hari umukino uzaba kuwa mbere
ndavuga umukino nyene kwa eh kwa mbere nibwo bahaguruka ni 11 umukino kuri kwa gatatu nibyo none se 11 ni ryari ni kwa gatatu nibwo match zabo cyane kuko bazahaguruka kwa mbere azaba ari 9 bakene tariki 11 kuko ni ndege direct izabajyana inabagarura ubwo ikindi navugaga n'ikijyanye n'abakinnyi bakina hanze y'u Rwanda bakomeje kuhaza kumbura washize nibwo Harone Niyonzima kapiteni w'Amavubi ndetse na mugenzi we Niyonzima bakina muri Tanzania mu makipe atandukanye ariko kuko Harone akina muri Yanga mu gihe hari akina muri Azamu bose bafashe indege berekeza mu Rwanda n'amakuru nkomora muri Ferwafa nuko bamaze kugera mu Rwanda kumbura washize ubu bari muri mukato hanyuma mu masaha ari imbere bitewe n'igihe bagiye mu Rwanda baza kuba bakavamo hanyuma bahite bajya muri kampu umugoroba hano ndi kumwe na registre nibyo twavugaga twabonye Haruna na ari basa nk'abifotoye agafoto ba nungu biri kuri stati Haruna cyane rwose kuri stati ye kariho avuga ati nyine avuga ati turi koza bari mu ndege we na ari ubwo byumvikana ko muri kariya ko dabi ntabwo Haruna aza kuba agaragara uyu munsi kose niyo umuntu atitabazwa kuri match ya Yanga na Simba uzi cyo kazi cedric yavuze Simba ndumva cyane nyine ni ibintu nase ndo kontinita ku nyamakuru wenda byahara muri Tanzania bari wenda tuza kuto tugera ko kuri no match ya Simba na Yanga ariko wenda tubikomoje kuri Haruna Niyonzima tukanabihuza nuko nka kazi cedric numutoza ikipe Yanga amukomoza aho yavuze ko ngo impamvu adahari nuko ngo nta myitozo yakoranye na bagenzi be nyine ihagije uba yakoze nk'uko kuko yaramaze cyagiye imikino ibira dakina uwo baherukaga gukina na Gwambina nabwo ntabwo yari yaje muri 18 mashami yari yatubwiye ko ari malariya n'undi iri kuri malariya ntabwo ari imvune baravuga bati kuba atarakina iyo mikino yindi ibiri nta n'imyitozo nta mpamvu yo kugira ngo tumukinishe kuri iyi match nicyo yavuze kandi cedric yavuze ko buriya kuri za mwana sports birashoboka baravuga ati wenda kuba kivamo muri ubwo burwayi nta myitozo ntabwo amwempoza match nk'iriya byanakumvikana ku ruhande rumwe hanyuma ubwo abanyarwanda wenda birumvikana bakeneye no kumenya update ku bandi bakinnyi babiri basigaye yaba Jihad Bizimana ukina muri Westland Bevere ndetse na Yannick Mukunzi nuko bazahurira hariya bahita new player muri Cap Vert bazahurira yari ko amakuru yandi ubwo nuko ngo Yannick washaka guhatanga y'amavubi Yannick Mukunzi wakagihagira imbere kuko ngo nahoze mbona akipe akinira ya Sand Vikings nta match ifite muri weekend ubwo ngo ari bugende imbere atange y'amavubi abandi cy'ubuzima hariya abe akora gimu nka cyagiye Eric Bertrand azambera atanga Cote d'Ivoire i Kigali yakoze ikintu bitari arabanza akora imyitozo ariya muri hotel hano ruguru gato yakoraga wenyine ari inyamirambo ariko habaga na Metin Rwanda imeze yimu abantu baje kureba umukinnyi wa Manchester United ariko ngo ntabwo naho yabaga imyitozo yirekaga cyane bana professeur yarakomezaga cyane rwose uko narabonye hariya muri Cap Vert n'ivoze twa Pedro Cubista bakunda kwita Brito ngo ni Brito yari yamagaye abakinnyi twabagaruseho 26 benshi usanga ari baturuka imihanda yose niko umuntu yavuga kuko nabonyemo batanu batakoresheje muri ya mikino ibiri yaje bakinnye bongeyemo ariko usanga kubona umukinnyi wari muri Cap Vert biragoye narebye nsanga ari muri Arabia Saudite za Arabia Saudite muri Arabini Portugal mu Bufaransa no mu Burusiya na Turukiya yakira Basaksehir nawe ifite umukino Istanbul Basaksehir cyane bafitemo umukino yanatanze jundi pasi yavuye mu gitego kuri ya match ya Bayern Dominique Istanbul se kiranga na Bayern Dominique ya Manchester na Manchester na Manchester cyarangiye gute hari Manchester 2-1 bya Istanbul harimo umusore w'umunyakapu vera watanze pasi yavuye mu gitego rero murebo ari we Fabrice iyi kipe rero ubundi bayita Tubarão Azul bende Tubarão ni yureke ni bya bifi binini biba mu mazi mu nyanja nako ubwo ikibazo bafite bavuga ati iyi kipe yo mu Rwanda ko yizirika turayiva ngo turiwa kuko bo barare bagasanga kuzaza gukina inanga ya Kigali barifuza kuza gukina umukino ubanza kuko ngo uwi Kigali babona ko hazabagora cyane kubera ikirere no kuvuga ngo urako Cap Vert mu nyanja barare bagasanga iri ku butumburuke bwa metero 2000 uvuye kuva ku nyanja kuzamuka mu kirere urumva ko ahantu hari hari bakavuga ati byanze bikunze aho ikirere kizatugora ino kipe irizirika katwatu ikubite tuyikura mu nota hakiri kare atatu mu rugo ubundi tuzagenda i Kigali twemye oya birashoboka gusa n'ikipe yacu y'igihugu njyewe ndabyibuka ikipe y'igihugu ya Cap Vert
mu minsi yashize muri ya qualification y'igikombe cy'Afrika giheruka ntabwo ari ekipi ikanganye kuko twagiye tubona ko hari abakinnyi yari ifite bagenda bagana mu zabukuru cyangwa se nabo bigaragara ko bagize ikintu cyo kudoka cyane mu gutegura ikipe y'igihugu yabo murabyibuka niba ari Komori yari yanabatsinze hari uburyo nabo batitwaye neza muri qualification za kanishize ariko ni ekipi nyine ibifite abapro ni ekipi nayo batangaje ko uyu mwaka bifuza kuba bakwitwa neza bakajya mu gikombe cy'Afrika ntatwe ubwo no gukora iyo bwa bagatukariba niba bishoboka ariko ntago byabudwitwazo turamutse dutsinzwe match zombi yabibanza niyo kwishyura kandi tugiye kubijyanye na ino tsinda turimo nubundi ni tsinda ngo ni ubwo ni ji yego uko bihagaze mu mibare kugira ngo n'abanyarwanda ndende babyumve cyangwa se icyo dusabwa nubwo bigoye kugeza ubu ngubu hamaze kuba journée 2 cyangwa se iminsi 2 y'imikino kugeza ubu ekipe ya Mozambique ku mwanya wa mbere ifite amanota 4 kuko baradutsinze batsinze u Rwanda bananganya na Cape Verde bari ku mwanya wa mbere ku mwanya wa kabiri hari ekipe ya Cameroon imaze nayo ifite amanota 4 baranganya kuko yatsinze u Rwanda urumva amakipe abiri yadukuye amanota hanyuma bananganya n'ikipe y'igihugu ya Cape Verde nabo urumva Cape Verde nayo ifite draw 2 ikabiri no ku mwanya wa gatatu Cape Verde ifite amanota 2 kuko imaze kunganya match 2 turabanyuma mu itsinda rero n'ubusa hanyuma uko bimeze rero nuko tuzakina na Cape Verde dushaka amanota 3 ubwo ndabona vuga wenda ni avantage kuko urumva ndavuga ibitureba ariko turamutse dutsinze Cape Verde no match ibanza na retour reka mfate ko byabaye twagira 6 hanyuma Cameroon uziko bukeye bwaho ubwo ni ku 12 bazabakina match n'ikipe ya Mozambique Mozambique ku mwanya wa mbere iramutse itsinzwe na Cameroon ari nabo byitezwe ara Edouard nuko Cameroon yahitigira amanota agira kurangahe kuri 7 igahita ifata umwanya wa mbere ubwo Mozambique yaguma ku mwanya wa kabiri ifite ane mu gihe twebwe twatugeze ku mwanya wa kangahe uwa gatatu n'amanota agira kurangahe 3 retour yaba twe na Cape Verde twayitsinda tukagira 6 tugategeza kureba ko ikipe y'igihugu ya Cameroon yaza kudukorera fair ikamvuga gutyo muri Mozambique kongera gatsinda Mozambique ni inzira igoye twagita tujya ku mwanya wa kangahe wa kabiri ariko dutegereje ko hari indi match izahuza u Rwanda ikipe y'igihugu ugashaka gusara ho mutabi bye urumva reka twebwe icyo dusabwa no kureba uburyo twatsinda imikino tugiye guhoramo na Cape Verde kuko byanze bikunze ikipe ya Cameroon urumva nicyo cyonyine cyadusubiza muri modu batwebwe turavuga imibare isoba Mozambique na Cameroon buri mwiza atsinda match yayo icyo cyo ndakibona Cameroon ni ariko Cameroon ishobora no kudatsinda kuko Cameroon nabonye irimo yishakisha ifite izakira n'igikombe cy'Afrika ntiri kwikomplika si bya cyakira se ifite tiki se automatic ye nako kanyo yo barabisabye kugira ngo bamenyereze equipe niyo mpamvu ubona hari nta itarimo gushyiramo kimi ariko nka Mozambique hakipe muri ritsinda nta n'ikipe izayitsindira wayo mamba wayikora ari yaho bita wayira nakomereje ifite abakinnyi twabonye uburyo twirukansa muri ritsinda nayo ifite umupira muzima iratwirukansa hariya ndomerwa harimo umushinzi twaganira avuga ati nuko ngo rero ayarindwe bo yabaze kandi Cape Verde ijya kunganiriza Edouard nayo muri Cameroon bugira ngo iwayo wakwizera ko yabura minimum niburi notarimwe mutoza ahita nirukanwa ikipe nziza erega nayo bane nabo kuba bataragiye mu gikombe cy'Afrika giheruka barabizi ko nakosa iyo kongera gukora niyo mpamvu rero amuvubi igihe cyo mbona kinini azakora yaba ari nka 3 cyangwa 4 muri iri tsinda yose cyane cyane nk'ayo mikinire akabije akabiye yagize menshi yabarane kunganyiriza hariya ndetse n'insinzi yane Kigali Gwe ndavuga mu ototari me amatsinzi. Nonese umusaza arabisoje. Namasha gukora kanu. Umva, asa aso turi. Amakunarenza ne muzabimbaze. Nanga haturi. Mwebwe murimo kwitiranya. Impamvu n'umupira wacu wo mu Rwanda upfa. Ntitubwirizanye ukuri. Abantu ngo bamenye aho bipfira. Murafata igihugu kitagira directeur technique w'umupira w'amaguru. Kitagira champion ikinwa. Abandi barakubwira ko barimo gukina. Kitagira abatoza bari qualifier. ugasanga abakinnyi nabo ugasanga n'ugutoragura n'ugufundikanya uyu ni umukino avuga ko abakinnyi baba amavubi bakina nibande ko kuvuga ngo uyu ni umukinnyi ugiye guheka ikipe y'igihugu nkuko turi kutuga ngo champion nize ngo twabonye umuntu atanga pass ubwo se ugiye kumbwira Jihad utsinzwe match 10 na zingahe muri no season ugiye kumbwira ko tubyaye se tutazi ibyo akina nawe ntabwo ari gukina nese Jihad warakina nga ubwo rero rwatubyaye football twe dushaka buri ngo tuzaye duhora ari impanuka itugwiriye ibi bintu mu mupira w'amaguru ntabwo bishobora kukugwira inshuro imwe ebyiri niyo mpamvu nyimbabwira ngo ane niyo menshi tombori barimwe ariko ntabwo
Ndomba ntabwo yakugira inshuro nyinshi. Uyu n'umukeri avuga ko ugwe ku mavuri kuko nk'uko rese bivuze nta mukimiri magingo yari murakina. Yewe n'abakabaye bakina bamwe muri bo bafite ibibazo. Nk'ubu ngo amavuri yagenderagaho yaba medica agenda ngo tuzi niba zakina umukino. Niyo yakina riga ntabwo ari fit ibyo kuvuga ngo agiye kwiyangaje. Ni ntabwo tubizi niba zawukina ntabwo ari jana ku ijana. Cyane. Muri defense Salomo ntaho hari ubwo no kuvuga no kongera kubaka bundi bushya defense. Indi partnership. Defense rero irimo ariya nuko yewe n'uhari magingo ya amazi igihe adakina ese kandi mu mutwe we kontra irimo irarangira ndumva yararangiye urumva arimo arakina ashakisha ikipe n'ibindi haradahari haradahari hanyuma rero ugasanga ahandi muri rusange twavuga nde twavuga hagati mu kibugo biganoza no kuri Aruna twabonye byanze ko amazi n'izindi malaria yarwaye malaria kinyaha n'ikipe ibonye ko atari ngombwa ko adakenewe kuri derby ariko reka mubwira arakamwe yanze kuri icyo kintu ubushize avano mu Rwanda nubwo twavuga ngo akina muri RS Kigali ariko ntabwo bari bahere kuri Aruna nyine niwe Aruna nange ndi kuvuga murabyibuka ko ava mu Rwanda yaragiye nta myitozo akoranye na bagenzi bahita bamukira muri match bavuga bati tumuzi w'ubuhanga ariko ubu ngubu yitwa ko yakize none amuretse ngo abari muri 18 match ya Yanga na Simba niyo match y'isezo muri Tanzania niyo imwe yaba yaramaze gutakaza igikombe ariko hari irindi shema babaharanira hagati yabo yobonye umuntu bamaze kubabonye ko atari shinganwa adakenewe atari uwo kubakiraho kuri uwo mukino kimenya ko ati nta rwego ariho nyino w'icyo gihe nge navuze nti niba kare ni yose ejo kanyiza tubwiraga ko uyu musore atazakina afite ikibazo cy'imvune nimero 8 playmaker cyangwa si 10 warusigaye Haruna byibuze nubwo yabatarakoze imyitozo kumufite hafi we ntamvuna afite byakaba ari ikintu kiri bugumvikane cyangwa se akaba yari hafi ariko nawe aho bamurekuye bakavuga ati ubwo ni Faisal Feitoto bakavuga ati ni Badios Kaseke nabo ba mukoko tunomba atabandi tubihorera niwe tubonera ko cyumvikana cyo tunumvikana nuko twe ikizere nta gihe ariko bitewe nibyo turi kuvuga wenda nk'ingingo zinafatika yaba kubakinyi batarimo bakina ibyo dusabwa kugira ngo tube twabona na qualification kuva muri notsinda kuko twibutse n'abantu ko mwitsinda azava mu kipe abiri nkuko kafu yabyoroheje ariko bikaba byaratugwe kuko ni kimenyimenyi nuko qualification yeruka ndetse n'igikombe cy'Afrika giye ko tutagiyemo kandi amakipe ari 24 ubwo rero n'ubu ngubu twatangiye nabi cyane kuko kwa dufite 0 kandi hari na match twanakire basi ntubonemo ni nota rimwe ndavuga match ya Cameroon cy'ubwabyo biragaragaza yuko nyine twatangiye nabi kandi binadushyira muri danje cyane cyane muri zino match twe gutsinda kandi binagoye cyane ubwo rero ahandi hano ngiye nabonye ko ibintu twagiye dusa nk'abajenje ka Regis yavugaga ati ibintu byacu usanga twe tugira umupira wacu wihariye ubundi cyagiye Central Africa muri qualification zishize tunanirwa kuyitsindira ubutare hari abantu bari kwicara bagasasa inzobe bakareba vision y'ikipe y'igihugu ifatika niba tutagiye mu gikombe cya Afrika na za Central Africa zikaza zikatugaragura mwoza abasaza zari zazanye si ibyo uyu musore Kondobia wasinye Atletico wanatwishyuye igitego ku munota wa nyuma harane wari kuvuga ati ibintu byacu burya biteye n'ubwo niba tutagiye muri iki gikombe mu karere twenyine cya Afrika reka turebe buryo igitatu uzajyayo ariko twese dutangira na zero mu mikino ibiri ahandi hantu dukomeye nuko ngo twebwe ikibitera niba ari inzego zikuriye umupira ubwazo nazo sinzi ikintu ziba zitekereza kuva kuri ministeri na federation cyane cyane bo nibo bazi imbere yubonye tutabeshyanye nihe kuri iyi si ya Rurema umutoza atsindwa matche zose agakuramo 2 kuri 18 barangiza bakamubwira bati buriya ura niwo musaruro wari uha ati uhubwo wari umugabo reka tuguhindima indi kontara ntibibaho nta hantu na hamwe ndumva umutoza wagize 2 watsinzwe matche 6 barangiza atandatu kuri 18 agasohoka noneho rindira muri ano majonjora abanze nabwo agire nka 0 kuri 18 nibwo muzabona ko cyangwa kuri 10 nanga ariko ku bwanjye njyewe kuba uko bimeze nuko wenda nabivuga ntabwo twitegura kutitegura ntabwo ari ukuvuga ngo kwitegura gutanga igihe hagiye kuba umukino winoye twitegure ubu buryo n'ubu ahubwo turashaka intsinzi nyamara ntabwo twihangana ni ukuvuga ngo uravuga uti umutoza ni gute yatsinzwe match 6 agahabwa akazi ko gukomeza gutoza nge navuga nti nibyo ahubwo tumenye gutsindwa twisumbukwe dutunganye ubutadutsinde niyo umutoza amashami yafata akazi uno mwaka 2021 2019 2020 asabwa kujya mu gikombe cya Afrika bitari bugorane ahubwo se cyakwitegura cyangwa se agahabwa umwanya wo gupanga ibyatanga umusaruro 2023
cyangwa se 2025 nkeka ko arase nibyo arimo gukora ko arimo kuhamagara haruno uza butagi kintu cyo gihe nabakagere uvuga ni ko ngo turashaka insinzi tutateguye cyangwa se tutiteguye ni nko kwavuti ndashaka umuntu uzobereye mu by'imirire kandi nta byo guteka ufite n'ibyo guteka ndaza kwiyambaza n'abantu ndiyambaza kanaka kwako abizi none yagira mu rugo gasanga hari iki hari bino bisanzwe bwo gashaka ndusaba inyama waguze ntarye abinonosora mu buryo bugezweho ubwo ro nkavuga ni byanze kunze namahire cyangwa se birango dufite nicyo cyerekezo kizasohoka cyabiri na 2023 niyo myaka 10 niko ko hangara ubwo dushaka kuba twatangira gutekereza kuki baravuga ati ikipe y'igihugu yakabaye itsindwa ariko tubona ifite icyerekezo kuko hari ikintu regano twavuze iyo yose iratsinda nge nabonye Korea y'Epfo muri 98 Korea y'Epfo yakubitwaga nkidahari ariko 2002 yabijicyuye amakipe yabijicyuye bariteguye Qatar imaze igihe yitegura igikombe cy'isi izacya 2022 Qatar abakinyi bayo ubu ngubu bamaze gutwara igikombe cy'Aziya ariko nyamara bahereye hehe bahereye hasi bitegura iyo baza kuba bashaka ibikombe nkeka ko Qatar yari kuba rimwe mu makipe y'ibihugu afite igikombe cy'isi iyo baza kuba bashaka abakinyi nk'uko babikoze mu mikino ya atletisme bagiye bagura abakinyi babahindura ubwenegihugu nubashaka kuba bafata nk'umukinnyi bakamubwira ati ngwino bakama amafaranga dukinira ariko bo barafata proje barategura kandi batanga ikintu rero turashakisha kuza gutsina nta proje nkaho usanga nyine amakipe muri club turagura abakinnyi gusa ariko tutubaka hasi icyo uvuga kirumvikana kuko ni nabyo rero yavuga mu kanya gato nyine football yacu irimo ibihanga nyine bikagenda bikurura bikagenda bikageza kuri equipe nationale urumva bihera hasi mu makret cyangwa se ni muri yo development tukiro turuva none umusaruro ushakirwa nteje muri equipe nationale ariko kibagirwa yamizi yo hasi umuntu asanga nabo bishinzwe regis yavuze ati babarebera iyo ministeri ya sport iyo Ferwafa kabana nibi bintu bitagenda neza ukabana rwose harimo ikintu cyo kwicecekera kandi imyaka igashira indi gatanu cyo mukana gato wavugaga nk'ubu wa mugani nuko tuvuze ku mavubi ariko tuhita tunabikomozaho na direct technique nawe defite hashize n'igihe kinini uzi ko kuba Hussein yagenda duratubwirwa nyine mu minsi iri imbere turimo turamushaka uzaza ntazabashoboye cyane uzaza bamaze kutubwira ko azahembwa 170,000 se ubu utungwa na gatoki n'ubu numvise ngo bayive barimo gusunika bari abatoza kugira ngo be yaza ni itseri itimana ngo niwe ushobora kugirwa direct technique umwe namungo namungo nawe ashobora kuzanirukanwe nareba nabi nyine akaza gukipa hani hagaze naho nahoze ntekereza ndebe bya direction technique ibintu akora mu kuba buranyisha ko direct technique si umuntu uba woroshye narebye mbona mu kazi mu nshingano z'ingenzi abafite harimo kuba uwo muntu ngo asanzwe ari afite icyo bita self awareness muri leadership akamenya n'akamaro ko kwitwa ko ukuri ibintu akaba ariwe muntu ugomba gukreya imyumvire filosofi y'umupira imyumvire yaho hantu niba ari style yo kugendera twavuga ngo mu Rwanda bakina umupira uyu n'uyu ibyo akantu ari wubizana akanabi hari ukwikreya noneho na application no gushyirwa mu bikorwa byayo akamenya ko bigiyemo hari ukumva ibyo bita high performing teams ubu nuvuga ngo akaba yakumva neza ese abafaransa kuki batwara mondial ese kuki Bayern Munich nuvuga ngo ayo makipe akayumva akaba yayigisha no mushoka bati Bayern itsinda kubera ibi kuki baho ari si ukuvuga ko yajya gutoza Bayern ariko kuba yumva ibyo bintu yabyigisha abantu imyumvire yabyo ikindi numvise ngo nuko bafite uburyo akamenya uburyo inzego nyine z'amakipe uko abakinnyi bazamuka za academy uko zihura ubuganga byose bwa sport byose akaba ari umuntu ufite general awareness ubumenyi rusange kuri ibyo bintu afite byabyumvaho ikindi ni uburyo ngo agomba kukurikiza n'inzego nyine ngo zizi amategeko y'igihugu byose akabihuza na governance kandi akaba ari umuntu ngo urde waru usanzwe uzuho kureba kuri byo bitango ni long term people development skills kureba kuri ariko a develop abantu kuko mu bantu bazamuca imbere harimo abatoza bazatozwa harimo abakinnyi no uzabona ikintu runaka kigezweho akagira ngo n'ubuhanga bw'ibyo bita succession niba ari succession planning uburyo umenya ngo nepo ari busimbuzwe n'uyu succession niba ari succession succession kumenya ngo uyu
avuye aho uyu mujyi hano havuye aba bakinyi hazakurikira aha n'abagiye bagiye aha n'uruhererekane ibyo bintu narebye nsanga umuntu byujuje kumubwira ngo uraza kumuhemba no umuntu baba yarize kuko hari ibindi nabyo ubwo ngubwo nsimbutse birimo ngo kumenya ku crea babije y'ibintu ibyo yizo projet urumva kuba yaba afite ubuhanga bwo kutoza batoza abandi bazajya muri bya bintu akaba ari we wabatoza ubunda kenshi numvise ibintu byinshi ugezaho numva uwo muntu yaba ari munini nzengurukije n'amaso mbona hano mu Rwanda umunsi tuvugana nta muntu uri kuri urwo rwego uhari w'umwene gihugu kubera ko ngo wazana yaba ari inzobere iyo nzobere kandi itayemwa igihumbi cy'amadolari kitanageraho umva reje nkimara kumva ibyo bintu uvuze nuko icyambere cyo ku mashuri ikindi bavuzemo nta gucemeje muri cya communication n'abahajya bagita stakeholders abandi bafatanya bikorwa nka za ministeri z'uburezi n'ababya mu mashuri imikino y'abapolisi imikino y'abasirikare ibintu byose ukaba ngo ari umuntu uzi gukreya communication ire efficace ijyanye na bya bintu kugira ngo kuko yose nk'ari ubikontrola nubwo ministeri y'amashuri ikora interscolaire ariko yagombye kuzikora mu nyungu rusange y'umupira wo mu Rwanda icyo gihe rero nubaha imbago banyuramo binumvikana umuntu rero navuze nti niba bagiye kuza n'ugiye kwirukanwa muri Tanzania hari ikintu cyo kuvuga kuko byatire njye natungurwa kuko ariko ku rundi ruhande ukumva kuri bwa bushobozi bwa ya mikoro ahari niwe wayemera kuko nepa gucemeje ijambo ndetse ubundi PSR aha ntago yashatse kuvuga amafaranga umubare wayo 170 nuko atabinyomoje yaravuze ngo nta yavuze 170 ntiyambwira ntiyatunyomoza ngo ntabwo araye oya yaravuze ngo nta amafaranga ngo azagererwa ama federasiyo yose akeneye directe technique kandi amafaranga ngo nk'inkunga ya ministeri eh ubwo mba ntago bazajya bahenda ntago twavuga ngo amafaranga ni macya cyangwa se ni menshi uko yabangana kose amafaranga ni macya 170 ntago byazenguru byakora plan y'igihugu ndavuga ngo y'umupira kizagendera ushobora no kuyakorera ikigenze no kubona umuntu ushaka gukora icyo kintu kandi neza si ngombwa ko amafaranga oya n'amafaranga niba ari ibyo ngibyo rero n'abatoza basezererwa niba mwifuza ko tuhamagara abandi bande ba Pochettino barahari bashyiraho amafaranga ariko ni ukuvuga ngo ntabwo wakwisuzugura kubera ko ngo udafite ubushobozi runaka ni ukuvuga ngo icy'ingenzi ni ukumenya ibyo bintu byose uvuze ese umuntu wabikora kandi akabikora neza yaba ari uwuhe cyangwa se yava hehe ese uwabyemera yaba yakorana gute n'abandi reka akora icyo ngicyo tutitaye kuki ku mafaranga ayo ariyo yose byanze ku nzira ariko urumva se nk'uwari 170 umumotari akorera ku kwezi icyo uvuga wowe uravuga ati mbere na mbere reka wenda nkubwire uko ndi kubyumva nawe uhita umbwira kuri ubu ngubu abatoza bari burayobozi umubare wabo kungana ni benshi bose bashaka akazi erega niyo mpamvu rero baza kumugana Afurika umva Fabrice muri Afurika ukeka ko yayemera Fabrice ni ukubanza gukora CV icyo uvuganje nacyumva kubera yuko n'ubundi ibyo Jenerisi avuga ntabwo n'ubundi uri kujya kureshya icyo wemera ni uko hakeneye umuntu ubishoboye kandi ufite ubushobozi uko byagenda kose rero kuko hize bino bintu byizwe n'abantu benshi bafite n'ubushobozi ariko babuze aho byakurikira n'urugero ariko mu gihe haje umuntu ufite CV ntiyako nyine kukamuha byaba byoroshye waravuze uti abenshi bashobora guturuka i Burayi baje kujya gute gushaka CV niyo mpamvu na Didier Gomez de Rosa wenda tutanze ugira muri Rayon Sports akakuramo CV agahita agenda akajya gutoza muri za kaminuza nayo yose nibyo rero byo kuvuga byashoboka ariko iturufu ya mbere n'ikingenzi gikenewe ni umuntu bigaragara ko nyine abifite icyo ni kimwe ntago azana nubwo atatinze hanyuma noneho hari ikindi tuvuga directeur technique national tukibagirwa na manager wa equipe national manager mu nshingano uzabona wenda ku mugare w'uburayi ko ni mu ikipe y'ibihugu ni nawe ushakira ama ikipe y'ibihugu imikino ya gicuti ariko twebwe manager hano nesiki uzasanga ahanga ubundi manager wa manager w'ikipe y'igihugu azajya nagiye gushakira iki ikipe y'igihugu izacu ahizava sibyo gusa ngo azabanzayo ajye kureba ikipe izacumbika ngo ese ngo izaba hite nawe afite izo skill ubwo buhanga bundi bikirenga ku mikino kuko yashobora kugenda akajya kureba match ya ikipe runaka y'igihugu bari mu itsinda rimwe akagenda akaba yareba akanaliza match akavuga ati nabonye ino kipe ikomeye aha n'aha ifite intege aha n'aha n'aha ariko ugasanga ibyo ngicyo ntabwo bakireba ahubwo manager we ni ukwita ku bakinnyi invitation ndayihurije nepo muramira yayibonye ntegereje ko nakanyiza asubiza ubu rero noneho igisikurikiyo ni iki kuzajya kumenya aho ikipe izacumbika ibikoresho bikaba ari ibyo ngibyo nkeka ko n'ahangaha rero manager w'ikipe y'igihugu nawe nyine akabaye
Fabiraza kugaruka handi wavugaga ati inzego zuzuzwe neza ugasanga buri wese afite icyo ashinzwe kandi ari umuntu bizobereye maje ataje gutembera naho twebwe turaza gufata umuntu nyine kubera ko izo nshingano ziraza kuba zifite umuyobozi reka twebwe uzasanga ibintu birashaka gukora abantu bamwe nge nicerera mu buyobozi ndandi muri Ferwafa ndashaka gukora wenda ibyo manager ndashaka kureba iby'ikipe y'igihugu byose ugasanga cha kubijyamo atari kwenda ntanabishoboye cyangwa ushobora no kubishoboye ariko ukagenda bivanga n'ibindi ariko ugasanga ibintu birapfuye ubwo rero nibyo tukaba tuvuze kuri ibyo bijyanye no mvuga n'uko yashyizazamo nyine iyo deba ariko biba bikeneye kugira ngo n'ubundi n'abantu basobanukirwe ikikenewe hano muri amavubi amavubi ni kuvuga ngo ni resulta ya nyuma y'ibyo tubuze niyo shusho ya byose byaba byose akenshi buri ikipe y'igihugu ibariyo nicyo nakwita nka point finale niyo arrive niho abantu baruhukira ya tumirwa tujye dufite tunyire ku dere ku kipe ya Mukura gatoya no kwibutsa ko ikipe ya Mukura uyu munsi baraza kwakora imyitozo ariko wagiranya niyo kujonjora abakinnyi ba nyuma bazasigana no mutoza w'ino ekipe kugira ngo bategure sezo itaha ni sezo izatangira ku mutoza w'akinnyi ngo muri Marseille kuko twahashatse tukahabura ashobora kuba yarazamukiyemo nyabato ariko yarahanyuze ubwo arahomeye ku mwuka nyine hariya mu Fransa ubwo rero ikipe ya Mukura nibyo yaravugaga Ira oya 11 bo bagomba kugenda kandi sibye nabaje wenda kwigeragereza amahirwe nabo batumye ngo baze bakore barebe ariko hari nabasanzwe bashobora kugendamo igihe nuko hari abakinnyi barimo bakoramo imyitozo ndetse bahabwa n'amahirwe barimo Bruno wakinaga mu kipe ya Gicumbi wa musaza wa musaza se arimo rwose ameze neza barimo kuruka byaba ari ibibazo hanyuma ngo witwa Adamuzi w'umunyagana nawe umaze kwezi yitwa Adamu we amazi gihe amazi gihe cyane nzaba ndora n'umwana w'umunyarwanda ya ubwo ntago tubitinda ko ikipe ya Mukura ariko imyitozo irakomeje aho umutoza muri ngo yinjijwe na Kanizi yose n'uri kumufasha mu myitozo kuko nawe ndi mutoza uhari mu wo kungiriza hanyuma ubwo kubyeye n'uri gutoza abazamu nawe ngo ni Regis wa munyezamu umwapfubye Niwa mnyeza mwa pofu. Mwe wakuyemo za penalty za kutikombe cha mwa. Oya, alia byaranze. Byaranze n'umwana wa ekipe yari ari kwiga n'uburyo bajya tose. Niwa ati niwa ati uri ko nyine. Eh, n'umwana wa ekipe. Cyane cyane bijyanye na ibintu biri extra sportif ni byo byatumye abaza mu kibuga. Eh. Ndari umuzamu mwiza pe. Cyane. Eh. Ba hanze hagiye mu kwangira. Extra sportif se yakoze miki. Yakoze ibiki byatumye bamwe yahanze akora kuvuga ngo wenda ngo yishuye mwe ibi nibi nibi ariko byasaga naho kubijya no kwikomeza kara imyitwarire imyitwarire niyo yatumye abiki ibi kibazo ya nibyo kuri Mukura hanyuma tumize gato kuri Lyon Sport nawoze nabona bo bita ma John yambaza kubijyanye na match yabo ngo yagifite bafite uyu munsi yambaza ngo kwirira ngo bishoboka nabwo kamubwiye ko bidashoboka match ya Lyon nande bakina na Rufa saa 9 Monza aka match ka gifite rebaza ko batera Aye kiganawe mukanya na Gorilla Regional. Ko tuzinasivira muri Marine iri iwanyu. Ni gasoki. Ariko nejo kuri Marine. Eh. Marine na gasoki nejo gureje ku cyumweru. Niyo yo ariko izindi ni umunsi. Izindi ni umunsi. Ubwo rero na Rufa no uyu munsi, Aye kigani na Gorilla nayo no uyu munsi, imikinire ejo bisobanuka ubwo ni gasoki na Marine na Apel na Rutsiro ishyo kuri stade ya Kigali. Nyamirambo. Eh ntago bazakinira ishyo nge nkuko byagenze Apel na Rutsiro mbere, bya none no bazakina kuri stade ya Kigali. Urango umutoza Dili yabonye ikipe ya Rutsiro avuga ati no kipe nabonye match yindi ya kabiri. Naba mpombe ko ngo yamukubise umupira hari ishyo. Rutsiro ngiriteguye na Perezida barabitubwiraho. Mukana aza kwitubwira ubwo rero nizo match zagize uti ahubwo turebe izabaye ejo. Muzabaye ejo rero. Kiyovu Sporo Kiyovu yakinaga na yanyage bine Arufa na Arufa bitego bine arimo bibiri bya Bedi wa Murundi Bedi rero ndetse na Babwa na Mustafa Nsengyumva yeah Bedi rero kubikora da amaze bitego bitatu mu mikino ibiri kuko nabo banganya na Gorilla niwe wari batsinze kimwe cya Kiyovu banganya kimwe kuri kimwe ni match ubwawe ku munsi weje hanyuma hari ndi yabaye ejo Vision na ekipe ya Police yanganyije na Vision ubusa ku busa kimwe kimwe Bana busa kubusa. Police ubwo yabonye ni yabonye karita itukura ya Jean Paul. Jean Paul gaje bisa naho ashaka kudakina nyaboneka muze kuba.
bakinye 11 bose bamaze gusa ariko turuka 11 ariko bavuga ko ari bane nibivugwa ariko muri babandi batari ngo buzifashishwe kushaka gusanga ari 9 kuri 11 babanza amaho 9 kuri 11 babanza none se none akibaza rega niwe nze hari siwe nyimbiri nabakinye 9 muri 11 babanza mu ko njye amakuru mfite nta ayo ngayo shako amakuru no zikusi yarakubeshye bo bitasuye agenda umutozo kireka nimba ejo barakoze n'itese bagasanga kandi barwaye ariko si 9 ubwo no kubitegana no kubitegereza ariko bivuga ko ari abakinye 9 muri 11 babanza mu ngo ese kandi kuvuga ko ari abana sinzi nibaza sinzi na wende amagaje afite academy ngo ari abana bato bakuye nyine ngo muri ekipe y'abato barana abana baba baturutse hirya no hino bakaza kwa kushimyitoro za hariya ariko usanga atari abana none ndese kugira ngo sinkakuranye akagezi yaje ariko bigenze nkuko bivuze Fabrice 9 n'ubundi niwe wakinye federation yavuze ko niba ramukabonetse muri ekipe yarwaye corona ntabwo nyine ubwo yakina ariko ubwo bagomba kuyitera mpaga niko bigenda kuko nyempaga vision yahita igera muri kimwe cya kabiri kuko amagaju ni no kipe yanapimwe mbere y'izindi byibuka nizo mu cyambere zitanda cyane ariko kafu yabisobanuye neza ikipe inaniwe kugera ku kibuga ku mpamvu za corona biba yitaririnze no kuyitera mpaga ariko ntibayikubaka iyo mwenda w'ibitego bibiri Rero nabonyagano batera buraga ati nimba ikipe narayipimishije bakajya muri lokali ugasanga babica amazi baranasohoka bakajya no hanze cyane cyane rwose mukajya hanze mugiye ku myitozo harimo tukibasubiza kuri lokali kuko ibintu byose byarageze muri lokali ariko ubwo tuzagenda tuba update kuri ino ekipe y'amagaju kuko niyo ikibazo cyagaragayemo mugiye ICG tuyisubiyemo gatoya nuko wa musore wari umaze iminsi ari mu bijyanye n'igeragezwa n'umunyanijeriya witwa Abubakar Awar ejo bamuhaye amasezerano nyuma yo gutsinda ibitego bitatu mu mikino gicuti ati reka tumuhe n'ubundi amasezerano bari bamuzanye avuga ko muri Nasarawa United yatsinze ibitego 7 muri sezi ishize rero reka barebe niba azabafasha ba Ortumar Alex ubwo ni umunyamahanga kangahe saba bari wa gatanu wuzuye cyane we na Hussein Chabalala akaza Ortumar Alex na Souda Abdallah na Kwizera Pierre abanyamahanga batanu buze ariko banakomeje Bate Shamir no batandatu ngo bate ubwo byumvikane kwa Kigali rwose ruze nzike bana rwitwazo ega ni zabanje ni zari ndi ariko wenda ubu ngo ni nziza kurushaho uyu mwaka no Eric no mwaka wo kugira ngo nawe yerekane ko aratwara mu gikombe kimwe yaba icyasha mbere cy'amahoro ndetse n'amatsinda aragira mu kombe bonye n'amatsinda dori yurebye n'umutoza Eric nuko twavuga ko bafite ikipe byibura imaze imyaka igiye kuba hafi 3 bari kumwe cyane nta wagiye ahubwo bongeyemo intuzi bongeyemo abandi bakinnyi nabongewemo ntabwo bazatondwa benshi na shampiyona bayisanzwemo ni Pierre Uyizi ni Chabalala Uyizi ni Muhajiri n'abasore tuzi akoreje nta nubwo bafite Souda Abdallah n'uwo Ortumar Alex umwaka ushize bari kumwe nayo urumva n'uyu musore Abubakar Rawai nawe ukeneye kumenyerana na bagenzi ku maposte ntabwo ari ukugura gusa kunyama rudariye bagiye bafata amaposte ubwo rero bazaba bafite nka Piro naramuka wenda ari mu bihe bye byiza cyangwa se yagaruye forme hari icyo byabafasha ndetse kandi ugasanga ku busatirizi Chabalala umukinnyi mwiza mu Rwanda muri shampiyona mu Rwanda nkeka ko ari umwe mu bakinnyi bitwa neza ku mwanya we cyane aho rero ni muri Stoke Kigali ndumva mu Rwanda yaraye na Rayon Sports Jean Vital Urega mwaka umwe Je yarasinye biro official none asanzwe n'ubundi yari yaraje Jean Vital Urega umwe avuye muri Mazembe kiri hagati y'umukase ariko umenyerega ko bavugaga nawe naza arebwe uko gahunda zimeze iyo batumvikane kiri kwishubira kwezi kwa gatanu ntabwo azahita subira oya no mwaka ni sese Ese bara bakenye nubwo byitwa ko wenda batijwe ariko nubundi ntacyo Mazembe igiye kubamaza nyine ndavuga yari yatijwe none se yaba rutijwe ntabwo barabombi bari kuzira vene miliyoni 20 kereka nyine ya hari icyo bita ngo guhembwa nyine umushahara hari icyo bita ngo hari icyo bita prepayan kuko maze kuvuga ngo uratizwa ukanishyura nabyo byagiye kuba kinyi ubu ngubu ugenda ubona kuba kinyi batandukanye amakipe uragenda atira agatira kandi akanishyura cyane Sereje we abonye icyo bita guterana ubusa hagati ya Kenis na Sadate twabikomoje twabavuga ati ati nivugira gabao tatu cyimo ndati bitatu n'ukwisubiraho ndati itonde kirabaroha twazanye ibintu baro bihinduye intambara ndibyo ngo ati monami tihangane ngo muri yes ngibyo cyane cyaba ari ibyo ubwo nandi makuru agiye atandukanye ariko twibutsa ko muhindi mikino nko muri atletizimu zikuye umunsi magara afite urugamba rukomere umutegereje cyane araza kuba ari muri marato irabera hariya muri
ni Bulgaria ni Bulgaria Verona marathon ngo rero ni uyu munsi tuzaba tubwira ibye ku munsi wo kwa mbere arashaka kuyizana ibihumbi bitatu arashaka kubicyura Kigali by'idolari nyuma yuko yageze mu minsi yashize rwose hari indi nkuru wabuze usoma ku mpamba y'abakinnyi bafite ubumugara ngo bari kurizwa n'iki yanditswe n'umuntu bita bakomere Jean Pascal ya nkuru rero cyewe yantunguye kuko bakomere ari mu bantu bavugira bano ano masiporo nyine aba yari yigagijwe ubwo rero avuga ati barimo baratabaza akaba ari inkuru rero avuga ati ntibazi ingengo n'imikino bizatangira bana n'icyo kintu eh nuko itarasubukurwa okay tuzabigarukaho tuzabigarukaho kuko nabonye ko bashyizeho karandiriye yuko imikino izasubukurwa ubundi ngo nibwo champion ari gutangira kucumisha tereka cyane cyane nk'abari abakina bari kudutebe bakina basketi ariko bikaba ngo yarasubitswe ndetse n'itariki idasubukurirwa ngo nayo ntizwe ngo nawe kuri 23 rero hagomba kuba shampiyona ya sitball ariko nayo ngo izabira ntikizwe numva nyine baracyaduta ku bijyanye n'igihe bazatangira inyuma yo gusohora ya karandiriye y'imikino ese kandi turaza rero kuwakira mucyo Philos ariko tonza twumve mutaramu Jean Damascene sans imfura perezida wa Rutsiro hari byinshi agiye kutuganirizaho kandi aha na gasopo amakipe make bako bari tayari Rutsiro iri tayari bagiye kubaka stade ya miliyari na miliyoni 150 ni harya mukebera hari yakurikira kibuga inkuba se bafite paratoneri nyinshi bari tayari yavuze twe turi tayari na stade yarankanda ni stade iriho paratoneri imirinda nkuba myinshi harya Rutsiro izahura nande zahura ni na Rufara Rutsiro na Rufa Ni Rutsiro na Rufa. Apo irayimwe kuko Rufa ni mu kipe ari kugwirira. Inzira Rutsiro yahuraga ni amagaje. Kuko namagaje ari kumwe na Vision. Mu muri demi-finale. Rutsiro na Rufa. Okay. Ubwo rero nduva twamwumva mbere uko twakira mu cyo Philos. Reka twumve. Tujya tuva hano twerekeza hanze y'u Rwanda tujyana muri Afurika ni Burayi muri za shampiyona tureba n'ibyaranze sport ku munsi nk'uyu. Ngiye ko tufite umutumirwa twaje kuba tunakira mu kanya gatoya ariko tubane tunyire ku bafatanya urwa bacu barimo application yitwa gumaho akadomo com ni na website icyarimo na application ushobora kwibonamo ariko umushaka kurangura nko mu Bushinwa arayifashisha ikabikugereza hano byihuse cyane mu gihe kitarenze icyumweru baba kugezeho rwose ibicuruzwa byawe uko bingana kose ubwo rero wabahamagara cyangwa se ukabandikira mukavuga na izindi detaye kuri 0783 38 95 nibutsa n'abantu bakeneye inzu guhera kuri 1,500,000 ikibanza guhera kuri 1,100,000 ni nzuri kujya muri nzuri abasore baba barabuze ibibanza kuri 0783 8 0 1 2 3 abarya didozi bakine 200 ko ntibuke twibagirwe kureba ko nta tombo ririmo ushobora gutombora igare televiziyo radiyo t-shirt amafaranga cyangwa na miliyoni ya minerivari hari akantu ushishe ugahita ubibonaho nibutse n'abantu kugura bonema ya Canal Plus kugira ngo imipira ya shampiyona y'Abongereza itaza kubacika twagiye rero twagiye tudatinze twe twabivuze ko tugiye kugana kuri vore muri 1:35 iri imbere turabona rero ndabona yamaze kuhagira bita kano kumuvuga ariko cyane mu cyo Philos ntabwo ushaka kumuvuga ukaze urakoze cyane ikaze duherukana utara propose umuntu ko duherukana Philos atara kibora bimbwiye ndavuga nti simbyemeye tikukiza atadutumiye nge nibone amafoto ntarunjinge rwose shiriwe koneye hano kuri City Radio tugushimira ko utateye ivi twarakurikiranye tuvuga niba nizo yaratubwiye bo batubwira ati muzamwirebera tumbwira tuti ntago byako ntago yabikora cyane turazimwa vuba hasi cyangwa ni nk'umwaka utaha ni vuba nzabatumira hariya yitwa murimo batumirwa ba mbere ariko mwibutse n'abantu ntugatinye kuko ashiri iwawe abe ntabwo namutinya ni Efra niyo mukesha France ikintu ukomeye wa vole cyane arakubita abantu cyitwa ikiro yashwida Oye France yakina muri Le Femis. Tamusi. Aramubonye arimo kukwiza ibyo yabimaze. Ndi safana ka ntuza ka vise. Icyo kibazo. Wapi? Kubera nyine. No, azimwe umwe wenyine. Ya, ikaze rero Philos. Murakoze. Twagutumye rero ngo tuganire ku re equipe zanyu ko
muri mwe mu makipe ifite amakipe abiri mu gicoro byombi amagara no mu bagore ataranitwaye nabi cyane muri no mikino ya champion mwakushize kuko niba mfite igikombe kimwe muri bibiri yakinirwaga ngo ndavuga mu makobo ko mwagitwaye mutsinze ikipe ya PL kuri finale hanyuma mu bagabo mugatsindwa ku mukino wa nyuma mwavuga ko nka 70% ibyo mwateganyaga byagenze neza cyane ntabwo byagenze nabi n'umusaruro tutavuga ko ari mubi ukurikije n'imyiteguro uko yari iri murabizi ko tumaze igihe tutariho twigisha niko nabivuga amashuri yari yarafunze kubera covid byari bigoye ariko ubu turanashima Imana ko tuba twagarutse amashuri yaratangiye ubu turi no kwandika abanyeshuri bashya ahubwo ako abakinnyi mujya wa avantage abakinnyi kuko ni n'icy'abantu bose bivubaza nyine buriya ekipe yanyu yakubititse kubera yuko nyine abantu batakoraga imyitozo bamuga niyo yatarimo n'ibyo kwiga ariko bikahita binajyana nuko ba Madison sinaherutse biga hariya abandi bose buriya abakinnyi bose dufite n'abanyeshuri 99% abandi ni abakozi batari abanyeshuri ni abakozi usanga rero mukamwazi imyitozo rero ubwo imyitozo murabizi nta muntu wari wemerewe gukorera imyitozo iriya kipe mu isenye filo ntabwo bishoboka kuko ntabwo bisobanuka buryo ki kipe mwarokiriza imyaka ingahe yose mugenda muyubaka muyikaza ikaba idatwara igikombe hanyuma se buriya ikeka ko izo duhanganye zo zitaturusha imyaka myinshi kuva zatangira ariko zatwaye ibikombe zitararamba cyane ku myaka mumaze buriya kizaza kandi abuse abagore ko babitwaye inshuro ebyiri bikurikiranye ahubwo nacyo visi chancellor ajya niko bamwita Kabera umumubeshya iki ntacyo kuri zira ntsinzwi abahibereye ntabwo umusaruro abari mubi abahibereye abibona kandi ndakeka ko nabo twahiganaga n'abantu cyane ko kwari n'abantu baturusha n'amikoro ko twabakubitiye ahareba inzega ureba nta nzega tubonye ikipe ufana kandi irimo oya nta nzega twabonye niba ariko cyo rise avuga impamvu nta mwumva surakeze ifiro nuko urumva ikipe y'abagabo niyo turi kurebaho cyane kuko abakobwa bo navuga ko basa nk'abamaze gukombeka mu gihe bamaze mu shampiyona y'ikiciro cya mbere kuko ibikombe barabitwara ariko abagabo nta kintu na kimwe mutakoze abakinnyi bakomeye mwaraguze umutoza wari ukomeye muramuzana uwo bita Fidele Nyirimana mutanga facilities zose zatuma mutwara igikombe cya shampiyona ariko kugeza ubu murakiruka kuri icyo gikombe noneho reka mvuge ngo byabaye agashya ejo bundi uwo bita Elia n'ikipe ya PL babaniga kuri finale sinzi ukuntu wabisobanura wenda kuko buriya ibintu by'ibikino biba n'ibintu byinshi wenda tuba tutanazi wenda nibyo bavuga ati imyitozo ariko ako kantu gasa nk'aho katumye abantu bavuga bati nyamara sindi cyakorwa muri TBA abagabo mu by'ukuri icyabaye ngira ngo murabizi mu bagabo habamo competition ibiri ku rwego rwo hejuru buriya ariya makipe ane yose yakinnye playoff nta kipe waza uvuga ngo uyu ndamutsindira na ku ijana cyangwa uyu arantsindira na ku ijana n'izi saha sinzi ko Elia yakwikomaga ku gatuza akavuga ati narabimeritaga numva ko nzazitsinda nawe ni chance niko nabivuga kuko amakipe yose chance akubita amakipe yose nta nimwe ababariye juste yari turunwa ntabwo twakinagaho mandi we cyangwa tuvuye ngo weekend imwe turakinye dusubira iyindi ni turunwa turunwa ni kivuze nyine iyo witeguye neza cyangwa iyo wagize iyo factor chance urazihonda nkeka ko ari amahirwe yaseka rimwe agaseka ubwa kabiri agaseka ubwa gatatu agaseka ubwa kane agaseka ubwa gatanu nibyo murabyemera ubwo ni ubwa kane nanjye ndemera ko harimo akantu kuko APR yari ikomeye APR iyi shampiyona yari ekipe yiteguye yaragaragaye ko yatwishaga kwitegura twese ngira ngo twategujwe ko tugomba gukina shampiyona mu byumweru bitatu ariko tunategereza ko tubona ibyangombwa byo gutangira imyitozo hasigaye ibyumweru bibiri APR rero ni ikipe itari ifite ikibuze yari yariteguye mbere bakoraga condition physique mbese bari bariteguye kuturusha ntabwo navuga ko ari UTB ari Rega cyangwa Gisagara ziteguye neza kurusha APR APR yiteguye neza ni nacyo yatweretse twari twatangiye tubona tuzi ko ariyo kipe tugomba gutsinda kuko nka APR ni ubwa mbere dutsinze kuri nivo yayo hari haciye imyaka itatu tsinda urumva rero n'ubundi twumvaga tugomba kuyitsinda
ariko yaje nyine igaragaza ko yiteguye kuturusha. Ntabwo jyewe ku bwanjye nave ba ekipe yanjye cyangwa ngo mvebe abakinnyi cyangwa manze mureba abashaje cyane batagitanga umusaruro mu hiruka ari nta mukinnyi uri mufite imyaka 30 ahubwo bayifite kare n'abafite abuzuko ariko se buriya ntawe ari muri se buriya ari twe na Gisagara abashaje ni ba Gisagara nawe Gisagara ariko basazanye ibikombe Uwo mwaka Gisagara yerekana ikiricyo ibakubitira Gisagara ara mu mibyuko. Ubwo umwaka ukurikiye mu gihe Gisagara iranga iri mu marushanwa ya Afurika irimo izana umwanya wa 10 rege nayo bibatwaye igikombe. None n'iki umwaka murakibuze ari mwe gena haga nange nibone yona haga mahiye. Twararebaga twabona rege uburyo yasenyaguritse twabona Gisagara kandi umenye ko meya wa Gisagara ibintu ukora Gisagara arabizi. Kara karengane kabera muri federasiyo ubu kari inyuma firo. Batugurishije umukinnyi umureba neje wundi batwangira gukinisha mu pointer. Nta karengane karimo. Dore ko n'iki byabye. Nahise bifata nka karengane. Ngomba kumenya sport cyari cyo. Namategeye kuko yanditse. Namategeye kuko yanditse ntabwo wambwira ngo urarenganye umuntu. Uba ngo hazamo santima. Gisagara ko yaragukijuri ya mukinnyi. Ubizi. Yongere inagaruke. Inamukinisha yaramugurishije ariko ni ikibazo cy'amategeko yo muri vole nayo ategeko ari kiriya ariko ashirwa n'abanyamuryango reje ntabwo ari kiriya none se n'icyagiye batugurishiriza kavaro nabwo twari ikibazo muzi kuba mugurishije icyo gihe federasiyo ikamugurisha kandi twamenye ko kavaro yaragiye gukina champion na ry'itegeko twabishyiriye cyari ikiraka tunareba ko eske umukinnyi azaza amara amezi arindwi adakina urumva ati tunareba kurumva ko abifitemo uruhare wari muri assemblée générale n'uri twanona gutumirata kubyina na UTV ariko amenye ko umujinya Gisagara tufitiye UTV ntabwo zarangiye ntacyo byabatwara kuko tuzaza none rero twavugaga watwemereye ko habaye hesheke kuri UTV ko mudatwaye igikombe bugira gatatu arimwe muhabwa amahirwe sinavuga ko tutayifite kuko tageti twari dufite no gutwara igikombe cya championa mu magambo make ntitwakibonye kubera impamvu zimwe cyangwa izindi ariko impamvu ya mbere nabakubwira niyo imyiteguro ntabwo watsinda umuntu witeguye amezi ane witeguye ibyumweru bibiri icyo ni ikintu ngira ngo cyatuma ntaveba abakinnyi ko batanze imbaraga zabo kandi ngira ngo n'ikintu cyabiteye urebye technicoma hari igihe twakinnye match ebyiri yaba twe yaba Gisagara yaba Naperi ndabyibuka hari imvura yabanje kugwa mu ijoro ituma match zihagarara bukeye bwaho biba ngombwa ko buri kipe ikina match ebyiri ubwo rero gufata abakinnyi bitoje ibyumweru bibiri ukabakinisha match ebyiri ku munsi bugacya bagakina finale ngira ngo umunaniro namwe murawumva ntabwo ari kimwe n'aba muntu uba wariteguye y'amezi atatu navuze imbaraga aba yarazireserive afite kondisiyo fizike ihagije ako kantu nako kari mu kantu katumye turata igikombe niko nawe hari ikintu bita binjyanaho kuko urumva nimba umwaka ubaye wa gatatu wenda hari ibipfa ku munota wa nyuma gatatu n'ikigombe mutagitwara ubu twakwizera dute ku mwaka utaha cyangwa uzakurikiraho niyo mpamvu niba wagiye inama yo gusenya iyi kipe ukaguma niyo y'abadamu kuko nta excuse zana nk'izo abagabo mufite buriya rero regisi buriya nzi kurambye muri siporo ariko imyaka itatu imyaka ine ni imyaka mike cyane mike cyane uze kiyovi imaze imyaka ingahe idatwara igikombe cya champion ni imyaka mike cyane imyaka ine ko igikombe kirategurwa ugaha abakinnyi umwanya nubwo twari twanaguze n'abakinnyi beza koko ariko twagomba no kubaha umwanya kugira ngo bamenyane bagire iyo consistency mu kibuga
Aperi muziku imaranye imyaka 3 buriye. Barabana. Nacyo ni factor imwe yatumye ba collecting umukino wabo bakawukina nta kibazo bafite urumwazi côté Febre yundi no kunya mu Cavalry. Natwe abakinyi dufite bamaranye umwaka. Ntago nkeka ko bamara ibiri bataraduha igikombe cyangwa itatu. Kubera ko bafite na experience kurusha ba Aperi. Ngira ngo nk'umwaka utaha ntabwo navuga ngo ikipe turayisenya kuko no gukina finale twazikinnye rege na Gisagara ziri hariya kandi nazo zagombaga imwe yagombaga kudefenda igikombe yari ifite indi ivuga ati ni ikipe natwe y'ubukombe ifite abakinnyi bafite experience hariyo Gisagara ya Regis mvuga ndetse neza ni nayo kipe rukumbi ifite ikibuga muri iki gihugu ubu rero turacyafite ntabwo twacika intege ubu kuko ngo ni igihe cyo kubahubwo cyo kuvuga ngo eske noneho ko tugeze finale kuki tutatwara igikombe ubu nicyo tugiye kureba hanyuma dushakishe buryo kicyaboneka dutegure pre-season neza nimba covid itakomeje kubica intege ariko turabona bigenda bigana heza ariko twize kumva ko UTB twa tuvuze kuri Gisagara mnyibutsa ko ifite stade nziza cyane je munaza ariko twigeze kumva ko UTB no yari ifite iyo gahunda cyo kubaka ikibuga cyangwa mwarimo muri iki muri projet zo kubaka rubako zayo numvaga bavuga ngo niba ari kwirebe sano bagombaga kugishyira niko rubavu hararangiye ubu amashuri ya rubavu bazigira mu nyubako za UTB harimo n'indi iri kubakwa rebero ngira ngo rebero rero niho na niyo jumunaje zajya kuko ntabwo inyubako izarangira ariko nayo irabirangiye mu gihe gitoya bijyanye n'ikibuga ubwo birumvikana naho mwamukoze agashya kuko ntabwo kaminuza yangana gutyo nta kibuga ifite namukoze agashya muzanye uje munazi kuko urabona iriya ikinirwamo yaratobotse hariya i Remera nyangwe zakorwa wenda abantu bakajya bakinira ariko urumva abarimo avantage wenda mwakiriye nk'amakipe mukayakira ku kibuga cyanyu mwisangije mukoraho n'imyitozo no gutegura uburyo bw'imyitozo cyane ibibuga ni ikintu kinini bizadufasha cyane hanyuma ubwo birata binjyana ku bijyanye n'ibimaze iminsi bivugwa yego UTB igikombe yarakibuze cya shampiyona mu bagabo ariko naho twibanze cyane kuko naho hari ibyo kuvuga kuko mu bagore usibye kuba felicitation ku mwatwaye igikombe cya shampiyona wenda nitwaga ngo mwanya kampanze Sylvestre ubwo mwongeza umushahara yaragakoze cyane ikipe yamaze kuba mpatsa amakipe kabisa muri shampiyona y'abagore ariko twanagiye muri nicyo nagiye kubaza mudafite abakinnyi bakomeje neza ko tuzajya turya turuwaze babakobwa bo muri Botswana bite byabo bariya bakobwa bagiye muri ibi bihe bya covid kugira ngo banaprofite basure imiryango yabo hanyuma tugiye gukina playoff nk'uko byaje ari ibintu bitunguranye tuza kubona ko kugaruka harimo akabazo nabo nta passport zabo zisa nk'aho zashize bingora bahize ariko ntabwo navuga ngo mwana nyajya ama ekipe burya nicyo nashaka batanahari ikintu cya mbere navuga ni ugushimira abakinnyi bakinnye baritanze bakoze combativity itabaho ngira ngo nuko mutabibonye hari nk'abakinnyi bari barabasimbura ariko urebye nk'umupira muhoza yateye hariya ukareba umupira nzungu yateye Ivete wahita uvuga uti bayivete bo ni ibintu byabo harya mu paseri ntabwo ni bato barabasimbura babanye abanyamahanga ariko bakoze ibitangaza nka Rwanda Revenue yaje izi kutsinda 3 ku busa Pierre 3 ku busa ariko mbere yuko dukina finale nta nimwe itarari ya 3 ku busa mwakinye finale nta n'iki seti murinjizwa cyane urumva wambwe bakoze akazi keza nabo gushimirwa ku rwego rwo hejuru ni intwari pe ariko bari abakinnyi banya Botswana abakobwa baracyari abanyu baracyari abacu baracyafite kontra ni n'abanyeshuri by the way bazagaruka muri uku kwezi kwa 12 kuko bagomba no gukomeza amashuri mu bagabo rero dusubiyeyo gatoya impamvu tugarutse yo nuko mu minsi yashize twabonye hano za transfer zatangiye rwose tubwire ku isinyishwa ryo bita mukunzi Christophe mu ikipe ya UTB ibyo bintu maze iminsi byumva bicicikana hirya no hino naravuze nti ni amahirwe kuba muri no kumumpa
abona ari inzira nziza yuko nanjye natunga na kapiteni w'ikipe y'igihugu akaza mu bandi bakinnyi bafite experience, ariko ntago turamusinyisha, turacyari mu biganiro. Buriya ni namwe mwatumye tujya no mu biganiro kuko mugiye kuzana ya gahunda ya aperi ya foto yari imivuga ngo yazanye Jacques ngo kuko yumvise abanyamakuru bivuga ya ntagarinyo ariko ntarasinya ariko turi mu biganiro kandi byiza ubona atari bibi nadukundira tuzamusinyisha. Yaba ari we wenyine cyangwa hari abandi n'ubundi biganiro bikomeje? Kugeza ubu ni we wenyine twabitangiye, abandi tubirimo n'abari barangije kontra kandi turakeka ko biri mu nzira. Hanyuma arakana arengeye kumubaza mbere yuko haza imikino ya playoff, byari byagiye bisakuzwa iki gihe mwanatangiye imyitozo musa nkaho wenda muje nyuma y'abandi no gupimisha byaje nyuma gato, yari byavuzwe ko ekipi ishobora no kuba yabura ikaba yanazimira, bavugaga ko amikoro ari ikibazo. Unatubwire hari abakinnyi cyangwa se ekipe muri rusange, abakinnyi barangije amasezerano ni bande, muzabongerera se? Unatubwire ku bigenanye n'ibirarane by'amezi arindwi bishobora kuba bivugwa mu bakinnyi mu ikipe yanyu. Ndumva nta muntu waje ngo arekerane ngo hari ibirarane by'amezi arindwi yaba umukinnyi cyangwa iki ni ibivugwa. Nkuko mubizi nyine COVID nta witashegeshe ariko nko nabibabwiye buri abakinnyi bose meshe dufite babara abanyeshuri abandi ni abakozi, ntabwo uburyo twari tubayemo muri COVID twavuga ko ubuyobozi bwadutereranye bwatubaye hafi cyane, n'abakunzi kandi ba YouTube batubaye hafi cyane, hari abarumunayi, hari n'abakunzi bagenda bakunda YouTube ku ruhande. Nta mukinnyi wigeze ugira ikibazo, abakinnyi bo ngira ngo iyo bagira ikibazo nta n'uwari kwemera kuza gukina iyo play, ngira ngo n'abantu b'abagabo kondisiyo zose twari tubayemo twazibanyemo neza tuzibanamo mu buryo buri solidaire, nabivuga njyana n'andi ma ekipe yaratangaye kuzimaho ntabwo byari gushoboka, hari abantu byari gushoboke kandi n'ubu ntabwo yazima cyane nk'uko nababwiye ngo ikibazo kinini twari dufite n'uko amashuri yari afunze, ubu arafunguye, turi kwandika, turi kwakira abanyeshuri bashya n'abari bahari bariho baraza bagaruka ku ishuri, urumva ubuzima buriho buragenda bugaruka, nta gikuba kigomba gucika. Abarangije amasezerano rero harimo Sibomana Jean Paul, nawe uri kuvugwa cyane ko amakipe mugerere sibo murumuna wa Pierre Marshall umukinnyi se umupaseri muremure w'igikara, ariko umusimbura gahundi hari nk'uko Regisi yabivuze ko dufite ikipe ikomeye, ntabwo wakwifuza ko ikipe ifite ikomeye kuriya hari umukinnyi watakaza. Tugomba kuguma turi ekipe imwe, nta mukinnyi tugomba gusohora, tugomba kumvikana amasezerano akongerwa, kandi nkeka ko ntabwo navuga si ukwirata ariko dufite ekipe nziza, mbona ko ari nziza kurusha izindi zose. So rero nta mukinnyi njye nakwifuza ko asohokamo kandi nabo barabinyemerera. Ariko ibyo ntari kuvuga uzi ko Kagena ariko byumva hara ku Gisagara ntacyo bitwaye ariko ubwo nareba nabi ndamukura. Ariko Firo, twagiye tubona amakipe akomeye ariko ashingiye ku bigo biri akademike by'amasomo asenyuka nta n'integuza twabonye mu Rwanda ku gihe tubona Unateke. Ubu simwe mwaba mutahiwe, twagira ikihe cyizere ko UTB itazaduterera nayo ikadusiga mu igasiga iyi competition yari yaje, ko hari ikintu cyiza cyari cyazanywe na UTB na Rege na Gisagara, ubona ko haje ihangana kandi rikomeye ku buryo tuba dufite match none na Peri yamaze kwitumira muri iyo gahunda, tukaba dufite nka match nka zingaye nk'umunani icumi muri sezo tutazi uko ziri burangire. Izo kaminuza zaduhaye natwe isomo kandi ngira ngo ubu wabaza aho ziri byaba ari ikibazo uretse no kuba ama ekipe yarasenyutse, nkeka ko simpamya ko nka Unateke no kuba ikipe yarasenyutse hatazamo intandaro ko nayo ariko gusenyuka kwayo, kuko buriya ekipe bifite uruhare runini cyane kuri kaminuza mu bijyanye na marketing,
mu bijyanye no kumenyekanisha kaminuza ni somo twabonye ariko amahirwe nuko twebwe ubuyobozi bubibona ubona icyo ekipe Marie kaminuza ntabwo ekipe yasenyuka kuko twaba dutakaje parti nini cyane twanyuzagamo marketing y'ikigo rero ntimwihebe cyangwa ngo mwumve ko yagiye ahubwo ubu nibwo igiye kuko nagisaga urumva ntabwo yakwishimira kujya itsinda amakipe adakomeye tudushaka kinini niko ari itsindwa cyane rero ya gahunda y'imyoko ntiyashaka kuba barayivumbuye ya gahunda y'imyitozo y'imyoko ntabwo yaba yaravumbuye ya none ari umuntu twandikiye atubwira niba ko uba mu bintu by'ama sport muri za kaminuza ibaza niba nta kumwe ashyira za interuniversitaire kuba nari ikintu kibura cyane interuniversitaire ni ikintu duhora twifuza buri gihe zahozeho hakinagwa marushanwa y'ama kaminuza yigenga n'andi ya leta akaza no kubaho irushanwa rirahuza rusange ngira ngo ama kaminuza yigenga nayo batubwiraga ko ari mu bintu byo kongera kugarura izo competition ko zatumaga kuko iterambere rya sport mu mashuri rizamuka n'ama club akaboneraho reka ko bigihari 2013 na 4 twajya dukina finale ugasanga n'abatoza b'amavubi baje kurebamo abakinnyi cyane ko nka UTB yari ifite nk'abakinnyi 8 bakina muri equipe nationale meme na yiyerika wasangaga ari competition iri hejuru cyane kandi abakinnyi bahazamukira bagira amahirwe yo kwazamukira ariko nge nk'igitekerezo cyanjye nuko mbona hakwiye kubaho imikorere n'imikoranire hagati ya ministeri ya sport na n'iy'uburezi ku buryo hakorwa plan ya nyayo y'ukuntu amashuri agomba gukora amakompetisiyo nimba secondaire yaba kompetisiyo kuki kaminuza zitabaho kuki iyo muvoma idahari ariko ntekereza ko bayishyigikira ariko banyira ubwite bagize initiative mukaba mwebwe mwasa n'abayitangije cyangwa se mwasaba ko mugashyiraho nka komite yabahagararira ikayikurura nubwo aribo bakagombye kubikora ariko namwe mwakagombye kugira urundi ruhare rw'ububyutse bwayo initiative burya ntiyabura nicyo njya mvuga burya ngo nimba hariho ama federation hariho na za ministeri zishinzwe ibintu runaka we regis nimba ufite kampani kuki federation itaza kwatracting ngikwereka ibikorwa byayo bivuga iti eske ntabwo twafatanya muri ibi bikorwa nawe ukazana iki nange nkazana iki buriya rero na ministeri iganiriye ni ya education ntabwo nkeka ko ministeri ya education yavuga ati tugiye gukora irushanwa kavuka ni nabwo sport y'igihugu yatera imbere kuko igihe byakorwaga hari ama equipe menshi hari abatrete benshi wabonaga nta under 17 tubura nta under 20 tubura ariko ubu biba bigoye cyane nibyo hanyuma ubwo hari ubutumwa wenda bujyanye n'ushaka kugira icyo abaza Filosi yamubaza ariko turimo turagana ku musozi w'ikiganza twadufitanye ubwo wenda sinzi nimba wenda nk'abakinnyi ba UTB bagukurikiye cyane cyane ubwo bugene na performance batanze muri ino shampiyona y'umwaka nk'ubutumwa wabaha kandi ku byiciro byombi abakobwa n'abahungu hari ubutumwa uko byagenda kose bafitiye ubwo bayobowe n'abakapiteni ku mpande zombi ariko bose rusange n'abamufana kawuberi ntararangiza amasomo gasubira iwabo ngo yigaga hayo gukora imekate ntabwo yasubirayo aracyiga se ukuro ni ugisagara agaruke mu yataye ikipe naye ndiye bukayambara umuhondo na ubwo ni umutuku ari buriya nuko mutarebye match zose yarahari rwose yambaye icyatsi n'umuhondo amerewe neza yarafite ni badge yo kwinjira tugomba kumwubaha n'umufana wacu cyakoze yarafashije pe ubutumwa rero naho abakinnyi banjye mbere yo kuba ubutumwa nabanza akabashimira cyane abadamu ariko bose n'abagabo n'abadamu cyane kuko mama Dison bashimira nzi impamvu mbashimira mbane Dison kuko n'abagabo abagabo kuko kondisiyo zose twari turimo twazihanganye mu kigabo turazihanganira twese dukora nk'abagabo turitabira turakina tugera na finale buri umwe wese atabikekaga icyo ni igikorwa cyo gushimirwa cyane nanashimira n'abatubaye hafi bose ari abakunzi bacu yaba ari abayobozi bacu yaba ari abarimu ekipe y'abakobwa yo
nicyo gikomeye cyane emotion nkurikije kwitegura ibyumweru bibiri nkurikije adversaire ukuntu yari yariteguye no muri igihe cyose bafunguye sport aperi yarakoze Rwanda Revenue yarakoze ariko baraje rwose barangatiwe humura nta ntari ry'ibyatsu zabibona kandi kandi koko barabinyeretse ko nta ntari ry'ibyatsi icyo nababwira nuko bashimira cyane nka nababwira ngo dukomereza aho tugiye kwitegura kujya muri Champions League of course no guhagarara igihugu ku ruhando rwa Afrika mu bagabo no mu bakore oyo mu bakore damu ntabwo tuzagenda muri shose ko muzagenda hari ikibazo gera ku muto wanyu mukabana mu mikoro arabuze zirabani kwagombaga no kugenda mu kwa gatatu kandi twari twariyandikishije ibisabwa byose twatanze ikizaba gisigaye gusa nuko twagenda kandi buriya tuzabigeraho ikintu cyose abantu iyo bakiyemeje baragitegura kandi kikagerwaho ariko mu byukuri tuzategura umunsi wo kubashimira by'umwihariko bitari mu magambo gusa ubundi tunategure sezitaha neza igikombe twabuze ndakeka umwaka utaha tuzagitwara ubwo utanze icyizere ko igikombe ku bagabo cyabuze kizaza gutaha abagore bwo cyabaye cyabaho ahubwo ubwo ni ukukigumana nyine bakakibikorwa abagore bo ntabwo nashidikanya baragitwara cyane ko ibikombe bine bikiniwe isezo ni mwabitwaye abadamu batwaye bitanu abadamu batwayemo bine abagabo batwara bitatu urumva ntabwo ari umusaruro mubi turacyari hejuru rero sindi kubyemera neza ariko nk'umugore wa sindisiki ariko mu bagabo ho rugamba ruracyabategereje kipe ya cumi muri Afurika se urumva ijyanye n'iziri lokali urutonde uvuga n'urwaryana gusa ndabona turimo twinjira mu isaha ubwo wenda sinzi nimba twagushimira kuko wakoresheje umwanya wawe uza kutuganiriza no gutanga ubutumwa ubwo birumvikana abakinnyi bireba ba Madison ba Karera ba Nelson ni benshi byabigenda igikombe cya shampiyona cy'umwaka utaha ubwo nibyo musaba gukora muzabikora tugushimire cyane ko wiyo icyo nshimiye cyane ni ukumva ko UTB hari nta mpungenge ko yabura kuko ni imwe makipe akotana kubana hano muri ino shampiyona akayiryoshya igikombe wenda byo ni urugamba koko ruba rutoroshye ariko vole ni umuryango munini cyane ufite abakunzi benshi bakeneye ko guhatana ku kibuga kuba muhari kandi mukomeje kwitegura ni byiza cyane ubundi twari dufite impungenge ko ikipe wakumva gutyo murakoze nanjye ndabashimira bantumiye ariko sinasoza ntabwiye Regisi ngo tuzanerekane izo yiga agomba kuza kwiga hari uyu arashaka kuza kwiyandikisha turo turandika pe bitangiruza murakoze cyane